twababwiye amateka yacu ibyo twakoze kugeza uyu munsi ibikorwa birivugira ntabwo rero ubu ngubu kukwiyamamaza kwaba ari amareshya mugeni dufite n'ingamba na strategie zo kubishyira mu bikorwa nk'ukumvikana bagaha agafenetre abateknisien hanyuma abateknisien bakabwira abadesideri abadesideri bakabumva bagafata imyanzuro hamwe Nakinye mu makipe arenze atatu cyangwa ane sinigeze mbona president nka Placide kuva 2016 twahura muri Musanze FC uwo wabaza wese yakubwira ko Placide atari president gusabwa no mubyeyi munabaho ko duhanganye naye dufite ibikombe 18 ifite 8 none uko ngo dushobora kuyihaho tugasigaza tugifite byinshi no gutanga ishusho cyangwa isura nshya ya SK Kigali kugira ngo nejo bundi n'umuntu ushaka gukora investment yumve ko hari investment ishobora no kumuzanira inyungu ngo gushaka ngo umukobwa ngo kugira ngo ngume iburayi numva urwo atari rwo rwego abangezeho ndacyari umwana mutoya nuko ntakina ibyo byo rwose sinabihakana ko sinkina pe muri sport wagaruka cyangwa oya atari kubyanga ariko kubera ukuntu byubakitse shabya gucumusa byubakitse gute nabi shame ntago naza rwose amaze gufata gurude anwa amazi ahita yancira mu maso was not impossible to hold it bishoboka nari kuhita mva no mu modoka nkamukubita ariko nk'umutoza ngiye sinabikoze hari 24 nzeri umwaka w'2018 nibwo umukinnyi wa Real Madrid ndetse n'umukipe y'igihugu ya Croatia Luka Modric yatoranijwe nk'umukinnyi w'umuhanga wahize abandi muri uwo mwaka Luka Modric yavutse mu mwaka w'1985 n'umukinnyi wabigize umwuga w'umunya Croatia akina hagati mu kibuga ubu akababarizwa mu ikipe ya Real Madrid mu gihugu cya Espagne ni nawe kapiteni w'ikipe y'igihugu ya Croatia afatwa nk'umwe mu bakinnyi bo hagati bo mu gihe cye barusha abandi mu gucunga ruhago ni nawe umukinnyi w'umuhanga guhiga abandi bose bakomoka mu gihugu cya Croatia yavukiye aho bita Zadar mu kubyiruka kwe kwahuriranye n'intambara zayogoje igihugu cya Yugoslavia ndetse n'intambara yo guhirimbanira ubwigenge bw'igihugu cya Croatia bigeze mu mwaka w'2002 ku myaka 16 y'amavuko Luka Modric yahawe amasezerano mu ikipe ya Dinamo Zagreb hari nyuma yuko yagaragaraga nk'umukinnyi utanga icyizere mu ikipe ya NK Zadar yaje gutizwa amakipe nka Zrinjski Mostar ndetse na Inter Zabresik aza gutangira mu ikipe ya mbere ya Dinamo Zagreb mu mwaka w'2005 anatwarana nayo igikombe cya shampiyona y'igihugu cya Croatia ubugira gatatu yikurikiranye byageze mu mwaka w'2008 ikipe yo mu gihugu cy'Ubwongereza ya Tottenham imugura nk'umukinnyi waruhenze uyinjiyemo kuri miliyoni 16 n'5,500 by'amapawundi yahise ayifasha kubona umwanya uyemera kuzakina mu irushanwa ry'amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi umwanya ikipe ya Tottenham yari yarabuze mu gihe gihwanye n'imyaka 50 bigeze mu ki by'umwaka w'2012 Luka Modric yahise yerekeza mu ikipe ya Real Madrid mu gihugu cya Espagne atanzweho miliyoni 30 z'amapawundi akoreshwa mu gihugu cy'Ubwongereza yagize n'uruhare runini cyane ubwo iyo kipe ya Madrid yegukanaga la decima irushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane n'Uburayi ku nshuro ya 10 nyuma ubwo Zinedine Zidane yahabwaga inshingano nk'umutoza mukuru Modric n'umwe wakinnyi yubakiyeho bityo begukana ubugira gatatu bikurikiranya byarushanwa rihuza amakipe yabaye mbere wayo mwaka 2016 2017 ndetse na 2018 kugeza ku munsi wa none Luka Modric yatwaye ibikombe 17 hamwe n'ikipe ya Real Madrid muri byo bine bikaba byirushanwa rya Champions League cya gikombe cy'amakipe yabaye mbere wayo ku mugabane w'Uburayi yatwayemo kandi champions ebyiri z'igihugu cya Espagne La Liga inshuro imwe Copa del Rey ni igikombe cy'umwami aricyo cy'igihugu muri Espagne n'ubugira kane igikombe cy'isi cy'amakerebe byageze mu mwaka 2018 Luka Modric ariwe mukinnyi wa mbere ku isi binamuhesha umupira ukoze muri zahabu Ballon d'Or anaba umukinnyi wa mbere utari Cristiano Ronaldo cyangwa na Messi wegukanye iryo kamba mu gihe gihwanye n'imyaka 10 hamwe n'ikipe ya Croatia Luka Modric yagezemo hari muri werurwe umwaka 2006 ku mukino wa gicuti wayihuzaga na Argentine mu gihe igitego cye mbere mu ikipe y'igihugu Croatia yari yacakiranye n'igihugu cy'Ubutaliyani nabwo wari umukino wa gicuti iyo kipe y'igihugu yanabereye kapiteni igihe kitari gito yafatanije nayo kwitabira amarushanwa y'igikombe cy'Uburayi cy'umwaka 2008-2012 ndetse na 2016 n'ubugira gatatu irushanwa ry'igikombe cy'isi 2016-2014 ndetse n'umwaka 2018 ubwo iyi kipe ya Croatia yanageze ku mukino wa nyuma w'iri rushanwa ihatsindirwa n'ikipe y'igihugu y'Ubufaransa nubwo ariko byagenze ariko Luka Modric watoranijwe nk'umukinnyi uhize abandi bose muri iryo rushanwa abihemberwa nabyo umupira ukoze muri zahabu Ballon d'Or
tariki 24 Nzeri ni isabukuru y'amavuko ya John Aaron Ruiz. John Aaron Semundset Ruiz yavutse mu mwaka w'1980 n'umunyanorvege yahoze ari umukinnyi w'umupira w'amaguru nk'amyugariro ukina inyuma ku ruhande rw'ibumoso. Yahamagawe inshuro 110 hamwe n'ikipe y'igihugu ya Norvege, ayitsindira ibitego 16 mbere y'uko ahagarika amarushanwa mpuzamahanga mu mwaka w'2013. Yanamaze imyaka 7 muri shampiyona y'Abongereza Premier League kumwe n'ikipe ya Liverpool, yegukana hamwe nayo ibikombe bitandukanye. Icy'ingenzi ni icy'amakipe yabaye ambere wayo ku mugabane w'Uburayi mu mwaka w'2005. Yaje kuhava yerekeza mu ikipe ya AS Roma mu gihugu cy'Ubutaliyani hari mu mwaka w'2008. Aho hose kandi John Aaron Ruiz yamamaye cyane mu kwinjiza ibitego byiza by'imipira y'imiterekano. Mu rwego mpuzamahanga, John Ruiz yageze mu ikipe y'igihugu ya Norvège hari ku 31 kwa mbere mu mwaka w'2002 bahuye n'ikipe ya Iceland. Naho igitego cye cya mbere hamwe n'ikipe y'igihugu yagitsinze Turukiya kuri 26 Gashyantare umwaka w'2002. Ni n'umukino Norvège yegukanye iminsinzi y'ibitego biri ku busa. Mu gihe cy'imyaka yakurikiyeho, John Aaron Ruiz yakomeje kuba umukinnyi ntayegayizwa mu ikipe y'igihugu adasimburwa. Binagera mu gushyingo 2011 akimye umukino we w'ijana, icyo gihe Norvège yananyagiwe na Pays de Galles ibitego 4 kuri 5. Bigeze mu mwaka w'2012 yaje gucaho Torbjørn Svendsen nk'umukinnyi wahamagawe kurusha abandi mateka y'igihugu cya Norvège mu mupira w'amaguru. Mu buzima bwe bwite, John Aaron Ruiz afite murumuna we Bjørn Erge Ruiz nawe akinnye umupira w'amaguru mu rwego mpuzamahanga hamwe n'ikipe y'igihugu ya Norvège. Aba bombi kandi banakinanye mu ikipe ya Fulham mu mwaka w'imikino 2011 wasojwe 2012. John Aaron Ruiz yarushinze n'umukobwa wari inshuti ye kuva mu bwana Havnevik. Ikibabaje, batandukanye umwaka wakurikiye wa 2004, ariko mbere y'ukwe bwabo bari barabyaranye umwana w'umukobwa Ariana wavutse mu mwaka w'2001. John Ruiz akaba afite ibishushanyo ku mubiri we by'abana be bose. Ruiz yongeye kurushinga na Maria Elvegarde. Ubukwe bwabo bwaje kubera i New York City muri Leta Zunze Amerika hari mu mwaka w'2010. Baje kubyarana umwana w'umukobwa Emma ndetse na musaza we Patrick. Urwo rugo narwo rwasenyutse nyuma y'imyaka 2. Bigeze mu mwaka w'2014, John Ruiz arushinga bwa gatatu na Louise Angelica. Tariki 24 Nzeri ni isabukuru y'amavuko ya Fabio Aurelio. Fabio Aurelio Rodriguez yavutse mu 1979 n'umunyabrazil wahoze ari umukinnyi w'umupira w'amaguru myugariro mu makipe nka Grêmio, São Paulo, Valencia ndetse na Liverpool. Aurelio yari yavukiye São Carlos ho mu gihugu cya Brazil ku babyeyi Mario ndetse na Neide. Afite ubwenegihugu bubiri, ubw'Ubutaliyani ndetse n'ubwa Brazil. Mushiki wa Fabio Aurelio kandi ni umufasha wahoze ari umukinnyi wa Brazil mu rwego mpuzamahanga Edu. Fabio yarushinze na Elene hari mu kwa mbere k'umwaka w'2002, babyarana abana babiri Fabio wavutse 2001 na Victoria wavutse mwaka w'2006. Mu rwego mpuzamahanga, Fabio yamagaye umakipe y'igihugu ya Brazil y'abakiri bato batarengeje 17 n'abatarengeje imyaka 20 mbere yuko ajya mu ikipe ya Brazil Olympique yitabira amarushanwa y'Sydney ho mu mwaka w'2002. Bigeze mu mwaka w'2009, Fabio Aurelio yarahamagaye bwa mbere mu ikipe nkuru ya Brazil ku mikino ya gicuti yagombaga kubahuza n'Ubwongereza ndetse na Oman, ariko kubera ikibazo cy'imvune ntiyashoboye kwitabira ubwo butumire. Nta n'iyindi nshuro yigeze yongera guhamagarwa mu ikipe y'igihugu ya Brazil. Tariki 24 Nzeri ni isabukuru y'amavuko ya Mike Phelan. Mike Christopher Phelan yavutse mu 1962, yari umukinnyi w'umupira w'amaguru, ubu akaba ari umutoza. Yavukiye i Nelson mu gihugu cy'Ubwongereza, akinira amakipe atandukanye nka Burnley, Norwich City, Manchester United, aza no kunyura gato mu ikipe ya West Bromwich Albion mbere yuko ahagarika gukina nk'uwabigize umwuga mu mupira w'amaguru. Ubwo yari mu ikipe ya Manchester United ni nabwo yahamagawe inshuro rukumbi mu ikipe y'igihugu y'Abongereza. Abafana b'ikipe ya Norwich City bamushyize mu ntwari z'abakinnyi ntashyikirwa banyuze muri iyo kipe hari umwaka 2002. Nyuma aho ahagaritse gukina nk'uwabigize umwuga, yahise yinjira mu butoza. Mbere na mbere yabanje kungiriza Gary Megson mu ikipe ya Norwich City, baza no kwimukana muri Blackpool ndetse na Stockport County. Nyuma ubwo Megson yavaga muri Stockport, Phelan yahise ajya muri Manchester United kumwe mu batoza bungirije ba Ferguson, ariko atoza ikipe yayo ya kabiri. Nyuma y'imyaka 2, Ferguson yaje kumugira umutoza w'ikipe ya mbere. Bigeze mu mwaka w'2008, Ferguson amuzamura mu ntera amusimbuza wari umwongereza we Carlos Queiroz, we wari ugiye gutoza ikipe
gihugu ya Portugal. Mike Phelan yagumye muri uwo mwanya kuzageza Ferguson ahagaritse mu mwaka w'2013. David Moyes wamusimbuye we yahise yirukana abungiriza bose n'uyabigenderamo. Phelan yamaze umwaka umwe adatoza, nyuma aza kuza mu ikipe ya Norwich City aba igihe gito, anafata ikipe ubwo Neil Adams yasezeraga ku mirimo ye. Aho yahavuye ajya kungiriza Steve Bruce mu ikipe ya Hull City. Aza no kugirwa umutoza mukuru ubwo Steve Bruce yamburwaga iyo mirimo ye. Ikipe yari ku mwanya wa 20 icyo gihe muri shampiyona, nuko Mike Phelan ahambirizwa nawe muri izo nshingano. Yes, yes, ubwo rero dushimira Dixon ndetse na Tani n'umutumirwa wari ufite nabonye muri restaurant uri hano muri studio. Ubwo rero tumushimira nawe kubwo umwanya abanyuze hano muri City Radio 88 akadomo gatatu. Tukatuje rero mu bijyanye n'imikino, uyu munsi Amavubi y'abagore araza gutera umukino na Ethiopia kuri stade ya Kigali. Muri iyo context hari match nyinshi ziri kuba hirya no hino, turaza kureba izo arizo. Hari championnat cy'icyo cya kabiri subukurwa uyu munsi, igeze ku munsi wayo wa gatatu, ariko iri kwihuta cyane mu cyumweru gitaha. Iraba imikino y'amatsinda irangiye, batangire gukuranamo haboneka izizamuka zijya mu cyiciro cya mbere. Turajya niburaye muri za shampiyona zabo nka Barca yarayikinnye, ariko ni weekend yumvikana ko bizaba ari ishiraniro. Ibyo byose rero n'imikino ya gicuti itandukanye, harimo n'uwa Musanze mu kanya saa munani za kubera kuri stade Ubworoherane y'i Musanze bakina n'ikipe ya Rayon Sports. Hano ngomba kuba ndiyo. Imagine ngomba Rayon Sports imeze nk'aho ari cyangwa ngomba kuyirebera. Ngibyo rero nguko umunsi bagomba kubanza no gukanga bakabaha ubutumwa. Bakanga nde? Bahera kuri ikipe y'i Musanze bakangwa ari babo. Ariko ninde bo wagutumye? Iyi tariki rero 22 mu gushinyaguzi. Reka nuzinoze kwa babo. Ariko uziko ari byo. Ngodis. Ngo abafana bareho nyina bakande ku mitima abumvisha. Oya. Oya nicyo ubikorera. Urashaka n'izo ibyo bintu rwose usabire. Intwaro wavugaga mbazabona ku munsi wa mbere wa TZ warazibona. Uwa mbere ntago wamubonye yitwa Onanu ucenga gacenga n'ibyanze. Umunsi wa mbere ariho wababwiraga. Ako se nabo. Nisha mbere yari bwatangire. Umva. Ngewe ni test ma ikipe ya Musanze kuba yatsinda ikipe ikomeye byibura mwino sezo. Yego koko. Yes, ubwo rero Johnny Annelies yagize anniversaire yavutse mu 80 muramuzi. Twamuvuzeho, twavuze kuri Luka Modric wahawe Ballon d'Or ku munsi nk'uyu 2018 duhita tureba n'ubuzima yanyuzemo n'ibindi byaranze siporo ku munsi nk'uyu anniversaire ya Fabio Aurelio, uramuzi wakiri muri za Liverpool Brazil. Ubwo turebe n'abandi bantu bagize nka anniversaire b'abakinnyi cyangwa ibintu bijya gusa na siporo byabaye ku munsi nk'uyu. Baramutse ntabo na witwa Bagaza Claudine twamubwira isabukuru nziza na com kama sane chai nenda mukunda Jean Maurice n'uwitwa Denise Karenzi na nkuru nziza Jean Claude na Migisha Bonheur n'uwitwa iyo bita Isimbi Angel Hirwa Chris na Remesha Vestine. Happy birthday na twebaze Benita na Shami Mobabu Libere Kibere nka nawe nizera kumeze neza n'uwikeza Doris nangizwe nawe Faustin n'uwo nkunda Paul na Bikorimana Daniel anniversaire nziza kuri Dieudonne ndayishimiye n'uwayo Kerema n'isingizwe Pacifique na Emmanuel Bigirimana ndetse n'umumama mwiza witwa Yasmine ndetse na Jeanne Murekatete mwese bavutse 24 Nzeri tubaha tubifurije ibihe byiza. Murebe ko tuite twinjije amakuru. Abandi bavutse ni Eric ukurikiye imfura mugenzi wacu umunyamakuru Jean Claude Mutuyeyezu nawe umunyamakuru bananize inshuti Georgine nawe yavutse na Rurangwa Jimmy Jimuramuzi wakinaga volleyball. Ya rero isabukuru nyine nziza nk'uko wari ubivuze kuri mugenzi wacu Eric Tony ukurikiye imfura ku gihe akaba na perezida w'uriya w'abikorozi. Abikorozi aba? Abikorozi. Abagorozi. Kwikoroga. Kwikoroga nigeze ubu. Ntabwo mubizi. Iryo shyirahamwe. Kwikoroga. Niba iryo arimo. Yewe. Uramubeshya. Se umuntu ashobora kuba ari perezida w'ibintu bita bitabaho bidafatika epfo na ruguru. Uze kunshaka mujyane aho hantu bita kwikoroga, uraza kuvayo wemeye. Ni ibiki se ahubwo ibyo bintu murumva ari kwikoroga? Ubwo si nk'ibyo gusaza imigire? Oya. None gute se arundi
Harundi kunuko mubese nk'abantu. Oye namakirarya. Umuntu wese Satan nta murare numva mufite. Muri president w'amaki. Wabikorozera. Ego. Nimbuza bikoreze. Ibintu wananiwe gusobanura ahangaha ntago bibaho rero. Ibiki se ahubwo nyine? Umva, ibintu wananiwe gusobanura ahangaha ntago bibaho. Eh nta kibazo byibare ni muziko bitabaho. Mese wadusobanuri. Ne kwikoroga nyine nakubwiye nyuze kuze kuza nkutware uramenya kwikoroga icyarije ndaje asanu na nazi ibintu yabera so capeti sanga rukubitse so capeti are chanuko eh nabyumvise nibyo kumbi nibyo ngibyo nari nkatangaye ntunyabye muri iki gitondo bindi bintu yatinye kuvuga hanga aya ntunyabye muri iki gitondo ubonye sarira Ase muramira ahugiye mu biki mwebwe ahubwo nayo bityo muri mu duhere ku ikipe y'igihugu abagore muri vuga hikirira ifite match na Ethiopia ukanya grace nyina w'umuntu n'abakobwa be barabumanuka gumwe muri ya rero reshishi yavuga ngo ukubeshya ni icyaha aba bana babangavu batarengeje imyaka 20 rezilita bari butange zose ngenda zakirana amaboko yonye kubera iki kubera bitewe n'uburyo biteguye kuko bamugani hari champion se ubundi y'abakobwa batari nta champion hari icyo ni cyambere ahubwo se grace we usibye ibindi byangira bugenge n'ubugenge bwayo uyabakuye urumva nyine uri kuko yadaga abanje gukoresha camp y'abantu bajya hafi 50 nyine bo abakura hese bo urumva nyine gushaka agiye afata abaheruka ahubwo se ikijyanye n'imyaka batarengeje 20 icyo ni aho byanze bikunda ishaka kubirenga ikijyanye n'imyaka ntushobora kubirenga wenda icy'imyaka cyo ntitwagitinda ariko ndavuga yabakuye he urumva nyine we abakobwa bato kina futu hano mu Rwanda ko nta futu y'abadamu bato yo haba ko n'abagabo mu ngimbi nabyo biba ru nibyo nyine uvuga ngo nta wagitindaho ukongeye kwibaza ati abakobwa bari mu iyo myaka munsi ya 20 bakura he hano mu gihugu umupira barawigiye he urumva rero nyine n'izo mbogamizi zihari kuko nk'iyo ukubise akajisho kw'ino ekipe harabushaka kubona ugasanga bafarengeje iyo myaka abagore baracyariye hasi harya arya waravuze ngo kujya hejuru ngo rero nibyo nandi ngo biracyagoranye rimwe na rimwe hari igihe bisa naho ari ukwirengagiza kuko iyo wumva mu mapuro ukumva mu mapuro imishinga ihari ujya n'umupira muri siporo cyangwa se umupira mugogo wenda by'umwihariko ukumva bije zihari z'umurengera wumva ko rwose noneho siporo y'abagore wenda nk'umupira mugogo turimo tuvuga mu ikipe y'igihugu iza kubitera imbere ariko bikarangirira aho ngaho ndumva ntabwo byari ubwa mbere twabonye Scandinavia agomba gusohokera u Rwanda ntiyagiye kuri ubu ngubu wenda nino kipe nayo itangiye umwiherero ejo bundi ariko preselection yari yarabaye mu bihe byashize biranibagirana abakinnyi 50 bigera no hafi ku itariki nyirizina umuntu yibaza ati se hari umukino uzaba n'ubu ntiwanamenya niba na Ethiopia yaje wabibwirwa n'iki nubwo turi kuvuga ngo hari match ntabwo tuzi niba Ethiopia yangize bari buhure ashwi n'ikintu nakwita ku ruhande rumwe nakibaze match biri mu gihugu urumva ikipe ya nasiyonali ukaba ugeze iki gihe iri bube mu kandi utazi ngo iyo biri buhure yaje yewe niyo kipe ubwayo irahari kuko nabonye banasohoye n'urutonde yenda rw'abanyamakuru basabye ubwo kuba babemerewe no kwinjira mu mace y'ihari oya ako se ntabwo mvuze abanyamakuru mvuze ikipe ndavuga nyine kuba federasiyo yasohoye urwo rutonde nuko n'ikipe ihari mu mukino uhari ariko nyine ikintu umuntu yavugaga nuko nyine umuntu yabyita manque de communication muri federasiyo umufana kubajije none aha ati Ethiopia yahageze wamusubiza ngo nabonye urutonde rw'abanyamakuru rwasohotse ubwo niba umukino uhari irahari oya njyewe nakubaje umuntu ahamagaye none aha akatubaza se ko muri vuga ko hari match y'amavubi Ethiopia yahageze nizo bwihari Ethiopia idahari federasiyo yatangaje ko umukino uhari ntabwo umukino waba uhari n'itumanaho nyine ndumva umuntu atabasha kubyumva umusobanurire gutyo nizo urajya ngo umusobanurire gutyo ndetse avuga ngo nta match Ethiopia ntahari kandi avuga ati simbizi ko yahageze nanone wababeshye kandi federasiyo y'umukino gitondo yavuze ko hari match aha n'itumanaho twavuga ko tugarutse kuri aba bakinnyi rero nta bakinnyi babonye igihe gito cyane cyo kwitegura pe kuko ngira ngo mu mpera z'icyumweru gishize nibwo twari turimo tuvuga tuti mu cyumweru gitaha hari umukino wa ekipe nasiyonali kandi ntabwo abana barajya muri kampu cyangwa se ntabwo baratangira imyitozo
ari nabwo ngira ngo bagiyemo mu mpera z'icyumweru gishize rero abo bana kuba wajya kubategaho ibitangaza oke ntabwo tuzi Ethiopia kumeze nayo ariko rero kuba wajya kubategaho ibitangaza waba wihuse cyane ibyo bari buduhe n'ibyo bafite je niyo mpamvu mubwiye nti nta byinshi navuga umusore wose bari bume ndawagiye nuwo ngo kabisa rero nibaza kuko Gwe meze bit. Nese ko numva meze neza. Yifashe bit. Wowe ubafite ikize urabona bari buhigike Ethiopia. Ikoraniye. Ye baba we, reka ndebe kuri Twitter ferwa fa na Minispor niba nta kintu kiriho. Ubijyanye n'ibyo bintu. Kuko abantu bose nta muntu uzi rwose ko ari ikipe iri bukene ubwo ariko namwe muri ibi ntazo mugira za Minispor na za za Twitter haza mugende kubishaka voice watujyanye muri hotline yes twe tunyarukiye muri hotline mu giye mwabuze ureba hajyayo nyine tumukureba hotline sport iri ni duka zaferwa fa kuri website na kimo kiro kigaragaza hari bukine uko nyango turabizi matoya ubwo bira biri nuko rushiro rw'ikibaze se ubundi yaba yaravuye he urumva nyine abantu babyumve neza ubundi iyo equipe y'igihugu ifite match nkuko nguko cyangwa se numishije abantu barabibonaga iyo igihugu biri bukine cyabaga cyaje abantu babibonaga ku mbuga nkoranyambaga zabo za federation cyangwa se no ku ya equipe nationale naho kugeza kakanya nta kintu na kimwe gihari kibigaragaza urumva ngira ngo no kuva ngira ngo baheruka no kuvuga kuri no equipe yuko yagiye ijya mu mwiherero igihamagarwa bwa mbere Yego muri 50 oya njya kuri Twitter yabo ngena rabibonye bakijya mu mwiherero bavuze bakijya mu mwiherero nyine utegura kuri Twitter birahari coming up tomorrow hashize amasaha 16 FIFA U20 Women's World Cup Costa Rica 2022 African qualifiers ubwo ni kuri Afrika nyine ko bikizabera muri saa 10 Costa Kigali Stadium live on RBA Rwanda iracu no kuri televiziyo. Bakerekana ifoto iriho Grace nyina w'umuntu asa n'uwasetse hariya nyina avuga ati igihe ni iki cyo kugaragaza umupira w'abagore umukino urahari aho witwe twibazaga kuki promosiyo ikorerwa ku ikipe y'igihugu ku bagabo kuki dakorwa ku bagore ntajya promosiyo none se abagore muri siporo barangana wowe ntago bangana none se siporo ntago bangana nyine na uyu nta buringanire bubaho ariko ku rwego rw'isi rwose mubimenye igikombe cy'isi cy'abadamu uzagicungura ibiza gutangwa muri hoteli ku bagabo si byo bitangwa ku bagore ibyo biza gutanga ibyo nibibwo si birahuye ahura ibyo nyine none se ugiye ku meza umugabo wabwabwiye cyangwa uracyabwiye nibyo uracyabwiye ngo umugore uryangi ingagasenda na urgiye ntabwo tuza kuvuga muntu uze mu cyugana ntabwo bingana ibyo reka tubyemere reje ibyo reka tubyemere ariko tugendeye muri kumbona n'amarushanwa y'abadamu no kuri buraya batameze nka yabagabo ko mbona yabagabo ari yabarimo ingufu nyinshi cyane nyine ni kwako nyine ni kwagukandamira nyine iyo siporo nyine y'abadamu isungu bana mu Rwanda niho bana itangira babyamaje nyine tugende se kuri uwo mujyo umva nibo tugendera siporo zose Champions League iburayi y'abagore itangiye ryari nuko muvuga muri Amerika muri Amerika uziko prime muri Amerika n'Amerika yonyine ni ikipe y'igihugu abagabo n'abagore bazafata ibintu bimwe ariko ni akantu kamwe oya wivamo ni akantu kamwe ibintu uvuga Amerika ni kimwe mu bihugu 208 ibintu uvuga ndi kumwe nawe 200% sibyo ndi kumwe nawe 200% uziko nese tubyemere koko bikomeze gutyo mu Bwongereza uzambaze igihe umupira w'abagore wabaye stade mu gihe bizizaga imyaka y'ijana na ya first division ibayeho kuva 1888 kuzazamuka umupira w'abagore uzabaze sitarago wanyuzemo hariya urumva siporo nta buringanire bubamo
n'ikimenyimenyi niyo bagiye gufata bihe iki ntibafatira bimwe uyu munsi umugore ruka nka metero ijana n'urugero n'umugabo ruka metero ijana cyangwa marato ntibafata ku bihe bimwe kuko bemera ko abantu batanganya ububasha ntabwo twe turimo tuvuga mu bijyana na field mu kibuga turavuga hanze nge ndavuga hanze hanze si ubwo ariko nibwo none se tuvuye ko wenda badafatwa bimwe mu bihe ariko se promosi imenyekanisha ntabwo bari bimwe ni process nibyo ndimo nkubaza gusa ariko ibyo ni process ari kuvuga urundi ruhande wabereye ntabwo bari bimwe se ko twabonye Prince Fabri ko twabonye APR na Kigali zisohoka tukabona Scandinavia ni isohotse exact ngaho nyine kubera iki nyine ko mitatanze nge navuze ko twabaza nge impamvu navuze uyu munsi APR iza kuvuga ko habuze habaye ikibazo kanirwa nge ndikwibaza impamvu urumva uburyo impamvu nuko siporo haracyarimo ntabwo nabyita nk'ikibazo ni karice niko yakunze kubaho reka wenda tubifate nk'aho ari ikibazo wenda gutyo ariko kugira ngo abagabo n'abagore muri siporo bazareshye dore iyo ndi hano mbaye mbirahiri ntabwo ari muri iki gihe nyamara njye numvaga ibyo Fabrice avuga ari kubera ibintu byinshi hamwe hazamo n'ikibazo cy'umuco imigenzereze amateka uyu munsi ubonye umugore ari mu kibuga tutabeshyanye urikanga uyu munsi Fabrice ko ufite mushiki wawe kuki utamwohereje kujya gukina football gusa yari kuki atabishoboye yagiye mu byo ashoboye oya reka nkubwize ukuri ahantu hose ushobora kuba akinye basket uyu munsi uyu munsi hagiye twe Stefania oya wivuga ibyo yakinye ashobora kuba atarashoboye Stefani ntahari niba kuva 1800 na abagabo basifura imikino mpuzamahanga umugore utinyutse gusifura iburayi bwa mbere tukaba tumubonye umwaka hashize nk'ibiri ntacyo babwiye hari ibintu byagiye bikorwa gutyo kandi isi apari amategeko yanditse n'iki ariko igira n'imigenzereze y'imbago yubaha tugomba natwe rimwe na rimwe kutabyirengagiza ngo tubitandukire cyane ariko ni ibintu biba bigenda bihinduka ni ibintu bigenda bihinduka niba furaparaje n'iki kinyejana tukabona tuvugana muri afurika wakubita yindi imyaka ijana abasifuzi b'abagabo n'abagore ku isi bazabangana sezitaha ikipe izasohokera igihugu igomba kuba ifite ikipe y'abagore itaye ifite ubwo ukaba wagira gute wataha urumva ko n'impinduka zigenda ziba hari siporo z'abadamu na zonyine babizi nka za netball bakina bonyine ibyo ntawe ubigaye ariko hari izindi z'ingabo ku buryo uzigiyemo uvuga ntabwo ari mwe mwarimu museka umurundi kazi nuvuga ngo yabaye umugabo gukwesiga ejo nabonye ifoto y'iri musenguruka bafashe Sadio Mane nawe barabegeranya bati ni mushiki we ahubwo nari nabonye basa hari ibintu byagiye biza rero by'amateka ni uranabivuze amerika nicyo gihugu tuvuga ko ari cyo gihugu kiri demokaratike kurusha ibindi ku isi aho uburenganzira bwa buri kantu kose emwe n'imfungwa yishe umuntu emwe n'uwatinganye n'undi mu ruhame n'iki bafitira uburenganzira siko bimeze ariko ntuvuze ko baringanije kuri abakina ikipe y'igihugu nta n'umwaka umwe ushize barabyemeje rwose ariko nta gihe gishize none se ko amerika ifite constitution yemera ibyo byose n'ubwo buringanire n'iki imaze imyaka isaga 150 kuki batari barabishyizemo n'impinduka zigenda ziba nyine n'icyo ndi kukubwira uyu munsi rero mwikangwa ngo mutitire mubone ko ari skandale kuba amavubi y'abagore matoya atara sakuje cyane nuko ngo bizagenda uyu munsi bazasakuza buhoro nyuma y'imyaka itatu bakine na twa Publicis nyuma y'itanu gutyo nyuma y'imyaka 20 nyuma y'30 wenda bizaba bigeze ku rwego rungana ni ibintu abantu bagomba kwakira by'amateka tutakereye tutashyizemo uruhare ariko tugomba kujyana nabyo abantu bagenda babyakira buhoro buhoro mu mico igiye itandukanye n'iki baraza gukina icyo twari dukomeje tuba tutese garase nyina w'umuntu yabakuye he gusa umupira amaguru abagore uri nariko ntituravuge kuri inyuma cyane turabibona nyine uri inyuma amakipe mubare ubushobozi iki ariko niyo urebye niyo development no mu bagabo ubona ko ntayiri hari no mu ngimbi bahamagaye mu bagabo mu batangije 2017 biraducanga oya niyo batabakuze babakuye ko nta marushanwa yabahari babakuye ugasanga ni ubugenge kagabo kanisi sino wari umuvuga ati icyava muri iyi match cyose ndaza kucyakira siko wavugaga ikipe ubwayo ntituzi aho bakuye aba bana kuko ntihabaho mu rwanda nta hantu haba umupira w'amaguru w'abana bigira w'abadamu noneho mu bagabo ndavuga uti ba bantu abenshi bavukuye muri academy ka peri abandi babakuye muri mwijabo tari udukipe tujye turi mu ntara wenda abantu babarangiye ariko mu magore biragoye ubwo rero aba bakobwa muze kwihagararaho
abitwa ba Uwineza Belize banyezamu abitwa ba Julienne Iranzi Benita wo muri defense muze kugarira ewa nimushaka mujye mushyiro cyagice cyo hejuru mu defense kugatuza mu kubite umupira abantu batazana bamenyera gikundiro Solange wo hagati y'amatrenga y'ukubita n'amagarinca na ba Yvonne Kamikazi na bamireye nabandi n'abasatirizo barimo bonyera Migisha Rosette na n'uwitwa Beniride bara ba Delphine Aline na Clemence tubari inyuma ariko nimwe mugomba kuzaharanira ku burenganzira bwanyu muri sporo na navuga ngo buringanira n'abagabo ariko simbishyigikiye mu bantu bashobora kugira gutya ariko uburinganire bwo muri sporo oya yewe oya ntabwo mbwemera ntabwo bubaho ejo bundi sinakoze pompage hano urazikoze ariko ntabwo ageje kuzo habuze heshatu kuzo nakoze bigaragara ko nuko nayo nambaye intuzi oya ntago ari ikibazo ki pompage nayo nambaye inkweto zinyerera pompage si ikibazo cy'inkweto si ikibazo cy'iki kivuga ati hano ahubwo bari ba ku makaro bari bamenyeho isabune yahangiriraga wenda ukaba ukitwaza iki ya niyo context y'uwo mukino ariko ntabwo ari wonyine zo kundebera hari match yabaye yabereye aho bita Matola ya Mozambique na South Africa muze kundebera uko yarayigenze match ni Matola cyane ya Mozambique na South Africa sasaba ejo numara kuyibona uyu munsi hari match enye hano i Kigali mu Rwanda regional Rwanda na Ethiopia sasaba mwari mubizi si sasaba izi match rero ni sasa Irusaka muri Zambia barakira Malawi. I Burundi Ingozi. Bakire Namibia. Mubona bagore ibyo by'amara by'amastade bava ngo mu rogasyo. Ntabwo babireba cyane. Ibintu kwa ngo matches ziraba zabata. Biracyari kugenda bihura na bya bindi bavuga. Aho bita Baka ugambira kira Burkina Faso. Izi matche ikipe zizasezerera izindi zizongera zihure nanone nubwo ngo n'urugendo rukiri rurerure ntabwo akina ariko match ebyiri ari na retu kubera ko hazaba nk'umwanka nk'u Rwanda ruzaba ruri muri Ethiopia ku 9 bazakina match ku 9 zo gutaha urumva Asmara muri Eritrea bazakira Tanzania ejo i Porto Novo muri Benin bakire Morocco Ibamako muri Mali bakire Senegal, Rwanda muri Angola bakire Botswana, i Cairo mu Misiri bakire Congo, Brazza, i Nairobi muri Kenya bakire Uganda, i Mumiasi muri Kenya nabwo Guinea izakina na Sierra Leone, Guinea yabayemo kudeta, izakinira muri Kenya, i Libreville muri Gabon, habere match zahuza na Guinea Bissau, i Lubumbashi ho muri Congo bakire Cameroon, i Douala muri Centrafrique bakire Nigeria, n'imikino ibanza zone yo kwishyura. Abantu bataza kwitiranya imikino ni ingimbi ariko tariki 22 nabangavu tariki 22 z'ugutaha haza kandi hari n'amajoro y'igikombe cy'isi cy'abana n'ubundi batarengeje imyaka 20 ariko hari n'igikombe noneho cy'Afurika cy'abakuru nabo amajoro agiye kuza nk'ubuzi ko hari match nyinshi zagenda ziba harimo nka match ya Djibouti n'u Rwanda ikintu ubanza ukazabera muri Djibouti wo kwishyura hano Kigali mu kwezi gutaha kuri 20 kugira ngo byumve neza nokuba ngo Grace azasozanya na Ethiopia ku 9 tumenye igikurikiyeho 9 zo gutaha ariko azafite iminsi 10 niba ari we bazabaye ihaye ikipe nkuru y'abagore yo kwitegura match yo kuri 20 ya Djibouti ariko makubuga bakuru handa zatoranye muri za Yesu Kigali zake nabonye turi kumwe na Djibouti na Uganda na Nusa ariko njye rwose bazihangane bari gusubiza ejo we ntubishyigikiye kuyimusubiza cyangwa kutayimusubiza barahari ari we ari nawe ndo muri Ayesi Kigali ari na Rajab wo muri za Scandinavia harimo abantu benshi muri futu y'abagabo bazi aba bakobwa babatoza ku buryo bita ntabwo cyangwa se ubwo gibona bakanabahaye bakafatanya uko ari batatu Grace nabo babiri wa Ayesi Kigali n'uwa Scandinavia Rajab rero sinzi niba yakwemera uburinganire cyangwa se uganzwe akajya munsi ya Grace
Nu ne se niva grase amurinzi. Ariko grase amukani. Grase kwa jana shaka ngangabe. Mutozo muri divizio ya mbili. Damu akumeza kuchini na mubishoche firia. Jana shaka ugonjwa. Grase niva rusa rajabu. Aza toze rajabu. Kuto vugango mukure ya fashengo gururi mesha. Grase hadi. Kwa kubinga ibya shampiona. Sijose na kubiraga. Yabagore ntabwo bagenda kuri bino bya marisansi nkuko muri mukino wabagabo bameze ntabwo byo bibareba e mu batoza cyanze ko nsi ikipe y'igihugu se n'ese ko ntuzagiye mwavuze se ko imikino ya madam ikirepira mu byo iracyari mu bice soro tubwo nduva ari byo by'umupira abadamu tujyane muri hope line ya hope line sport ni duka riranguza rikanagurisha ikitwa igikoresho cyose cya sport iherereye munsi gato ya beseka hafi y'umurenge wa Nyarugenge munsi ya hose traffic police ugana kuri feruje zo kwa Gasasira ngo iyo nzira urimo urayumva nuvuga ngo tuvuge uturutse mu mujyi ukase Mateus utaragera muri feruje ubona Hope Line Sport tuvuge uvuye Nyamirambo urenze feruje zo kwa Gasasira gato cyane uhita ubona Hope Line Sport ikaba ifite n'indi shami rikorera Sonatibe hano rwose Kicukiro Sonatibe muri ya nyubako ikoreramo kaminuza YouTube bakaba rero bafite ibikoresho bya sport ibijyanye n'ibikoresho byo muri gym bakagira imipira yo gukina ubwoko bwose bakagira inkweto zo kwambara ubwoko bwose za sport bakagira amajezi ubwoko bwose aya ma equipe n'adafite aho abogamiye ibigo by'amashuri ababyeyi nabo nibanyarukireyo rega amashuri agiye gutangira kandi bazagenda mabambaye bafite imyenda ya sport ibigo byose bituma imyenda ya sport nakikute kijyana imyenda ya sport ya ubwo rero ndumva nabindi bintu byinshi twavuga kuri Hope Line Sport kuko iri duka n'ubukombe ibaza ariko abantu banashobora kuranguza irindi duka hano kagenda hano mu Rwanda karangurayo gakora shop nawe ya sport abantu rero nabagabo babawe cyane ya urero ukeneye ibindi bisobanuro cyangwa ukeneye gutanga komande ushaka no kubahamagara bakakuzanira ibintu ahantu uri ushaka kuba uri cyangwa ugushaka kuba uri Musanze uteguze inama barabikoherereza cyangwa bakabikuzanira ubwo rero ukeneye ibindi bisobanuro cyangwa ukeneye gutanga izo komande wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0788 35 45 45 Hope Line Sport. Okay. Icyiciro cya kabiri barasubukura nabo icyiciro cya kabiri hari amakipe ugenda ikibazo mu kibazo cyaje kumara ya uyu munsi barakina match ya gatatu kwihutisha nk'iriya Gasabo ivire mu match dukeya tupfa guhanyanya zicunganywe na Sezita ariko rero Ferwafa nayo yabaye banditse itangazo ejo bundi ngo barasaba amakipe mu cyiciro cya mbere nayo icyiciro cya kabiri ntabwo mwibonye si itangazo kugutanga abakinnyi bitarenze tariki 29 yatangaza ubura ryari bagabo mu cyiciro cya kabiri erega twarabisobanuye ariko hano twabonye ko nta gihe cyo shampiyona y'icyiciro cya kabiri ishobora gutangira n'iyi cya mbere Sezita 2021-2022 none si inteko rusange itaraba ngo igere n'abanyamuryango yemeza ni ukuvuga ngo ikigamije se ni ugukubira abanyamuryango bandi kuko hari abantu baba baranditse ari nk'ikipe AS Huye ndabizi yaranditse isaba hari amakipe menshi agenda yatangaje ryari bagasama cyane oya yabonye yandi cya kabiri birimo icya kabiri no kuvuga ngo amakipe yabagize yaba ari azazamuka Sezita ataramenyekana rwose nange nicyo ndi gutekereza nabari ikibazo kuko ntabwo watanga liste urimo urakina ubu ngubu ngongero zitange oya byange byo biratangazo ndabona ritarareba gukunda icicu cyaka sinzi ntago byari bisobanutse neza oya nta feza bitabiri nishoboka ku cyakabiri ho ntago byakunda ariko uko barimo nararyisomeye nejo no ngende kuri soma mvuga ntiwende ushobora kuba rige wibeshye ko ngende ugirebe neza oya nanye narabisoma ubwo rero niho nakutekereza si ikipe tuvuge nk'iziri mu cyiciro cya kabiri zananiwe no kwiyandikisha muri iki bari kuzisaba abantu ngo n'amasezerano yabo bitanze batagira makumyabiri n'icyenda urumva ni Ferwafa kwirengagiza irarite ry'iyoboye cyane
Nze uragira ngo ikicyo cyakabiri ntikizakinwa. Kizakinwa. Ariko numva ntabwo biri ibintu byagombye ko biri imminent byihutirwa cyane. Ntuza ikintu bashaka ngiye numvishe. Bashaka ko champion y'ikicyo cy'ambere izagendana n'icyakabiri. Yego byo nibyo turabyumva. Ariko icyo twatuvuze ni kwitangaza. Ngiye cyo narebaga ngahubwo narasomye sinita kureba division ya kabiri ko nayirimo. Numva ko division ya mbere ari bagomba gutanga ikibyo byangombwa. Yirimo. Yirimo. Nanjye gitangaza nararibonye nayo. Umuntu wese yakibaza icyo kintu ukuntu wavuga ngo abantu batanga ibyangombwa by'abakinnyi n'amasezerano yabo. Kandi amasezerano asohoka igihe bamaze gusinyana rigo. Ya twareba rero ukuntu imikino iri bugende uyu munsi mu cyiciro cya kabiri baraza gukina nko mu itsinda rya mbere Intare irahura na Heroes ku isaa 9 ku kibuga cya Kicukiro groupe muri groupe B Gicumbi irahura na La Jeunesse Gicumbi ku isaa 8 zuzuye Pepiniere ize guhura na Nyanza FC ku Kamonyi Ihe banzu here ku iryo Intare ngirahura na Heroes ihe Kicukiro Intare ubushize ngo yari kubiswa uzimacha ina interface gwera irushije interface ari wari umuriro none si Intare ko numva yari sanswe yo ifite nayo ibara babirison byusa nabandi aperiki bafata neza ngo bitakwata kagombye ko bari ku rwego rumeze rutyo naje gusanga nayire ase interface urayiti akose wa mukana na academy ka police ka police nose barabana nabo bakabarihira amashuri byose byose bari yisho oya interface nago ibana aperi irumva bo Intare baba abenshi baranagize n'amahirwe barabishyura n'amashuri kirakitu n'abantu babamaranye imyaka banabanye no muri academy rimwe na rimwe ubwo rero Heroes ugira ngo imaci rorushye muri ku Kicukiro muri IPRC Intare na Heroes Heroes rigana nayo ntiyoroshye muyizi ya ikipe yo oya Heroes yo nago yoroshye ngo apfa gukandiraho simpamya ko wabajya bita Rudifu ari bwemere gutakaza amanota Gicumbi na La Jeunesse bo barakinira hehe Gicumbi ni byinshi cyane isa 8 Jeunesse irakubitwa no kumenya ngo ni bingahe Gicumbi irakomeye Pepiniere na Nyanza ku Kamonyi Pepiniere ari mu rugando Pepiniere ko nayo yantembuye rega burwa nawe yarakwiye kuba intwara akavuga ati ikipe yarananiye ubona yaramunaniye iramurusha ingufu cyane yaje mu bintu azi wenda ngo ni ibintu byoroshye akandiyeho biranga ne namere nka mironko nawe avuga ati biranze uko mironko yateye yatanze imihoho mu ikipe ubona ifite n'ikibuga ifite stade arya si wari ubishinzwe ku management ya ekipe ya Turi Frank igendera Pepiniere gena yicishamo ijisho cya gihe barya amafaranga ya covid ingoboka bagomba guha ku bakinnyi bakinnyi nta kintu babonye niho natinyi nta n'igiceri banarigiye ferwa fana yibaca amazi ntiyabasubije Nasunga ko amafaranga nyine bayahaye ekipe ubwo bayahaye mu Nyankumburwa Jean Marie ariko urumva bararegaga kandi mu Nyankumburwa niwe ushinzwe nkemurampaka ya Ferwa niwe urega ari uregera ariko turatunama turasekeje usanga barokwe kuzashyiramo abantu batarabo mu makipe nanjye nicyo kintu nibaza uko umuntu urumva abakinnyi bakinye Pepiniere sezishize bumvise ko amafaranga ya covid yaje ngo babaheho bagira ikintu babonaho barandika bose barasinya na kapiteni arijyana kuri Ferwafa ati muturenganure rwose aha hantu Nyankumburwa yo kuriye kare akanama nkemurampaka ngaho nyumvira uwo barega niwe niwe wakiriye ndumva ari rurangirwa ruwi n'ubugakuri kandi nawe yavugaga ko yambuye nawe abakinnyi ndetse n'umutoza birangira nta butabera bwo nta butabera arakwiye kujya iriya myanya ijyamo abantu batahuye na barabametre hano hanze bawe bazi n'ibya siporo barabayisabirene n'abandi twe tubona abametre boneri n'abandi na wa mutara baba bose twe tubona abametre ba sportifu turabazi benshi aho babagabo muri burya ntabwo yananirwa guhuza amategeko y'ibyabaye n'iki ariko birano byo kuvuga ngo urumva ngo kuko umuntu ngo ari mu ikipe tumuzane oya hari imyanya ibikwiriye gushakirwa abandi bawe yanze se iraza kwivuna umwanzi cyane rwose uri Pepiniere iramuhonyora Okay. Fabrice ko yivuga se. Eh none. Nyanza ikorera. Ofisi yayo. Ubonye ofisi ariko ukuntu imeze.
irasekeje nganana oshye nganana n'ikibiriti nini ni wanere office ahubwo se mbira ndimo ekipe afite office nkiri uriyo ndiyo ewan uzakubitwa abantu bazakubitwa kweri kweri ubwo rero narindeba mibereye raje nese nouvelle na vision fc ku muganda ni match na iryoshye kwisamo nani Esperance nayo na Yuala Mumena Esperance Isacene ize kuba ikina na Moranza kuyibona na Yuara ariko Yuara yo niho handi twa tuvuga Yuara nyene no gukina bya development ahubwo uziko ubuse yakina mu kicuro cy'ambere nko kubyerekeje nange cyo ni kwibaza ahubwo narimo numva ko ushaka kugiye ikina imikino yo mu rugo gusa Nu uitați să dați like, Hacumi na atanu makumyabiri ariko ariyo wenda ndi ushakisha akajya mu cya gatatu ukajyumva yo babona hari byo wujuje birimo ibikorwa remezo birimo human resource ibikorwa remezo by'abantu reka byite nk'icyo intege z'abantu no kuba wifite zirimo amikoro agaragara nyine amikoro ushobora kwerekana haturuka projet nyine kugenga ariko ibintu byo kureka ikipe zose zikaza oya bigatanya guteza ibibazo mu gihe imikino yatangiye Etoile d'Orest na Rwamagana na akaderibi kari bubere ngoma ariko numva Etoile d'Orest iri bukubita umuntu imusaka the winners na impesa ni match na nziza muhanga ariko ubundi the winners yakagombye gutsinda aho ni icyiciro cya kabiri bazongera gukina ku wa mbere tuzagenda tubigarukaho Yes, niyo mikino rero tukomeza tukomezanya ariko dushimira abafatanyabikorwa bacu barimo igihozo supermarket. Isweri marisha ni ambere muri iki gihugu nta muntu numwe wajya izo mpaka zaba na wajya cyubita urucabana. Na wabiburana rwose. Na bambere. Bakamikurikira. Pe. Ikintu nakunde n'ukuntu umugeni agenda kicara. Abageni aragenda kicara. None wari n'umugeni butazi urabona wari umuntu w'umukobwa wenda nijye abatazi ibintu byose gurye bakamupakingire buri kimwe cyose umugeni ajyana uzakeneramo amasafuriya amasahani amaterimosi amaketos amashuka amakuvureri za esuime bakamuha urutonde bakamubwira ati ibintu amasafuriya kira ki bakapakinga muri mari no mu mavarisi cyose bakamubwira ati kirakenerwa gikora iki bakamuhereza bakamubwira fagitire ari atiriwe iyi nayo uzayikenera ni fritese azenguruka umugi iyi ni brand uzayikenera iyi ni mashini kati nyamuza ikenera iyo za masahanu zayikenera iyi ni mashini ifura wayikenera iyi kora sosiso wayikenera iyi koraji iyi mixinga iravanga nyina amafarini n'amafu iyi kora pizza iyi katumugati byose bakakubwira bati dore zasohoke muri rugo uhagende ubashwe cyane abantu bose baba wakanza diversaire abo bitwa igihozo supermarket ni ya mbere muri iki gihugu ibintu byose bakeneye usiko nabonye na za piscine bahaga mu gipangu nazo ziri ya pubere nazibonye mbonamo imodoka n'amagare na bya moto z'abana zimwe bagenderaho mbona intebe zo mu nsengero no mu bubari niho bazikura mbona imavarize y'ingendo mbona marikera amawayini mbona imbuto mbona ibiryo byo mu bikopo mbona ibintu byose by'ibiribwa ibintu byose bikenerwa mbonamo imigati mbonamo ikimeze nka brangerie niko navuga cyangwa se n'ahantu baba barimo bafite na busheri kuko baba bafitemo inyama zinonosoye niba ari amaroti ukayabona hariya niba ari amafi niba ari inkoko zagaye hariya biba bimeze neza cyane mu byo muhahira mu gihozo supermarket marembo ya kiyaho kimironko marembo neza ya kiye aho ngaho kamayironko biba bimeze neza cyane bafite n'idisha mivuye nyabugogo urenze ikinamba cya mbere nanditse kigali gaze traders kuko bagira n'amagazi burya Zamu fero wa masafuri ya binu pjose Ewan, harumi Yes, rekaratu ukomeze na makuru ya ndari kuvugwa Kagabo kanizi usigwe meze biti Fresh Ani makuru ya nyine n'umuntu Kiyovu waburi ya makuru ya yuko wafana wa wabara wabibaza tese Iki piriho cyangwa ntiriho Ese za kina cyangwa izuzuzu mubare nyine nk'ibi gutyo gutyo Fabrice se arimo atubwira ko ejo yerekanye imyenda imyitozo ariko mu buryo butangaje bunasekeje kubera ukuntu wabonaga se uburyo budasanzwe abakinnyi hirya no hino n'iki bahagaze ukuntu nazi agafoto nawe ureba nyine batarerekanye imyenda
gusa nyine ni igikorwa twava no kwerekana jezi cyangwa se barazi bashyikirije izo bazakinisha se zigiye kuza mwenyewe mvugiye Juvenal bakaba barazerekanye bakina na academy yabo mana rwose ndamubona yesi gira shidi bakina na academy yabo bwana Juvenal umugi kuna mutitize vraiment eh gutitize umugi se eh gutitize umugi Mujini mujini kuna mutitize vraiment kuri inshuro ubara mutitije ariko ushabira mukomerana mugi waramutitije cyane nabonye baranahaye ikaze wa wamwataka wabo niba n'umwataka wabo ndi w'umurundi ni harya ni amisi ariko irebyo ku ikipe ya Kivu niyo twaye tuvuzeho ubu amashagaga yarafite sezishize ntabwo ariyo y'ubu ngubu bisa naho rwose reality uhanzi waririmbye ati amashagaga yawe yagiye reality z'ikibuga nuko se ntabwo umuzi Oba mwita Platini P. Eyo P. Nyine cyo turikubuga. Uyu munsi tujye tubwiza n'abantu ku nk'ubu Kiyovu. Bimeze bite? Mfite Juvenal umujyi waramutitije twa nigeze no kumusaba interview mu minsi yashize sinababwiye se. Turamwinginga tubwire sezo ishize tubwire ingi yabije ariko yaranumye. Yatubwira ati rwose ubu ngubu nta gahunda mfite yo kuba najya muri media. Kiretse wenda hanyuma y'amezi abiri urumva ntabwo byari bimworoheye Kiyovu Sport rero ubwo rero urebye kandi amakuru agaragara nuko Juvenal ntabwo yigeze yizerwa n'abayovu bano banifite cyangwa bayibayemo bamufata nk'aho tubwizanye ukuri akora mu nyungu za Apeli ntabwo mubizi si byo ariko ibyo banze ubivuga ariko ibyo murabizi ko ariko bamufata abenshi bababajwe no kubona uburyo arekuye yari ni kedi nyine tumaze turashaka kugendera kuri leta ntabwo tuvuga ibyo turabigarukaho nyuma muri komantere ariko bo baravuga bati no kumurekura ubwabyo yabikoze mu rwego byarashobokaga ko ikipe ya Kiyovu yashoboraga kubura na rubanza ikanarutsinda muri Ferwafa ariko we icyo yihuti ngo ni ukutiteranya n'ikipe ngo se mukeba yo nago yo yakiteranye yiteranyije yo nayo si byo se ko umuntu anatinya kwiteranya n'undi we ni yumva ko nawe yiteranyije tuzamuye agende tutamugurishije koko bamwe bakavuga ati n'undi wese niko ari kubigenza ntago abona na peri ngo yitsinde dore ko na Ferwafa kenshi isa nk'iyihogopa yitinya ibintu nk'ibyo bakavuga ati n'ubundi yararebye abona aho kugira ngo yicire amayira birangire n'ubundi mukinyi agiye nta butabera hawe ashyira baro hasi ariko ndio ushobora kuza karesista bikaza byagira muri sa FIFA ariko nanone kuri kese ya KD tujye twakomuruzwe dukomeye n'ingasire abantu bamusinyishe ari amasezerano nabo nibo bafite ikibazo gusa amasezerano atagira igihe atangirira atagira n'igihe arangirira ariko umwana w'ubutabera nyirizina ibimenyetso byarigeze akavuga ati bashobora no kujya muri forensic bagapima akavuga ati sheke bayimuhaye banareba n'amasezerano ubwayo babipima hara polisi ku Kacyiru ntabwo bikigoye ntabwo twe turi ku Kacyiru cyagiye na wa mama waragiye gusura wa wundi ntabwo umuntu abitubwiye uko akakubwira ati n'impapuro hano turazipima tukamenya zasinyiwe iyo babishaka ntabwo bari kubura oya ngo yaza kwa umuntu resist ufite kuko iyo biza kuvuga ngo ni ibintu bigiye kuba bahangane umuntu yiteranye n'undi amugira umwanzi uko nawe yamugize we urese nibyo ngiye byo urese we nago yabaye umwanzi wa mutwaye umuntu kanizi yu kuki we yatwa mu ari nzi kukurikira ibintu byose uzamenye uwahamagaye n'icyo yabwiye uwaruje kwiyamaza ngahangane na Juvenal ku matora hara kuri regional uwari we bahamagaye uwamuhamagaye icyo yamubwiye n'icyatumye hari abagabo benshi tutabonye uwo mugoroba batuba muri icyo gitondo bataje nzi mutabibonye aho byagezeho komite bambe abantu bari hari abakomeza bashakira ngo turashaka kora harya nubayita koramo abantu baba nibura umubare uze gushyika bagenda babara bavuga ati yeye ati noneho urabonetse twa amatora we mu gitondo twaragiye twicara ku kabari hari kuri kwa Mukasa kuri arena ahitwa ngo kuri arena dutegereje na bakarikeze vyenda bakaba ari bahari abantu bose dutegereje amatora inkuru yasaga ko ari ukumenya ngo se mu byukuri ukora mu yuzuye nicyo cyazaga bakaba ati oya ubu ntiruzura mwe mwihanganye gatoya hari impungenge ko amatora atari bubi urumva rero nuvuga ngo Juve yinjiye muri Kiyovu navuga ngo nabi
yakoresha umuryango utari utarukwiye kuko ndibuka ko ntabwo mvuga amazina ariko ari nk'umugabo nzi y'umuyovu wanayiyoboye unifite yaramubwiye ati Juvena biragaragara kuri kuba kuzanya imishinga ariko wakwihanganye gato ntuwihutire cyane kugaragaza ko ushaka ubuyobozi ko ugakorana nabo bahari wenda ukaba nka visi izwi iyo proposal yari yaje nko mu myaka itatu ko abantu bazaba bamaze no kubona n'uri we n'ubushobozi bwawe bikaba muri smooth transition ariko akomeza yinsist icyo gihe rwo cyahise bituma ninde wahoze uvuga ngo baramubwiye bati numara gusara uzati kipe twitura ntabwo byumvise cyane rwose ubu rero bose n'icyo baba bamuhanze niyo mpamvu nawe kuba datanga interview nawe ashaka kuvuga ati se ntacyo nanjye ndavuga iki ndavuga iki uretse navuze ko nje gutitiza umuki umujyu birangira untitije ku bw'ibyo nyuma byagiye bivugwa yuko Juvenal bisa nawe ngo ashaka kuba arishongoye kubo yasanze bayo ikipe ya Kiyovu bikavugwa ko hari awe yashatse kwimisha amasoko bari bafite mu mujyi wa Kigali ese byo byaravuzwe noneho bakabimenya kuko nabo ntabwo ari abantu bari muwendere nk'uko bijya bivugwa hanyuma kandi bararakara ubundi ano makipe mu byago wagira uri umuyobozi yugaragaye ukaza hari igice kikubona nkaho uzanywe na diversite sha kugira ngo uzafatishe biragora kugira ngo uzagire umusaruro byagora niyo mpamvu n'uyu nguyu reka nk'uyu mugabo uri muri rero niyo mpamvu sayi date byamunaniye nyuma yo kubona ko ashobora no kuba hari ukundi izindi ni niyo mpamvu n'uyu hari nawe azaferinga uyu nguyu cyangwa se yamaze no guferinga nuko wenda atabyemera wowe gutangiza amatsinda niba aramatsinda amahugurwa se ngo nagujya wibagirwa basi mwako kantu kwibagirwa ariko icyo ndi kukubwira kujya mu kintu bakubonamo ikindi biba ari ikibazo gikomeye cyane gusa yuve natitiza umujyi akora imishinga minini minini igihe ubwanjye twaraganiriye ntakubeshye anyereka imishinga ya Kiyovu ayifitiye kera nyuma ahubwo nuko namubwese mvukiye he twakongeye tukaganira ko hari aho wenda ashobora kuba ati ese nahera ku byo nari naramubwiye mbere naho situation yigeze ndabihera hehe ariko ni ihurizo gusa jyewe icyo mbona gikwiye muri Kiyovu si uguterana mvukiye siko bimeze nuko mwegera ariko bamucunga ko niba koko bavuga ngo akora adversaire gusa si byo ko babigoye none se umuntu uko akijyaho iryo joro yari yanditse ibaruwa Istanga Kedi atiriwa resist atiriwa negosiye atiriwa agira ati ibaruwa yihuse ntabwo yibonye ubu Kedi ni umuntu ushobora kuzagurishwa miliyoni nka magana angahe APR imugurishije se zitaha cyangwa izayikurikira hanze Kiyovu ikasigara iririmba urwo ibonye ivuga ati natwe twakayariye ubwo rero Juvenal mu buryo bumwe cyangwa ubundi kuko ushobora gusanga nawe koko afite icyo aharanira muri Kiyovu akavuga ati wenda abantu umuntu wese ashobora kujya ahantu ashobora kuza avuga ati reka nitabaze izi intege njyeho ariko nkazakora mu nyungu za Kiyovu bibaho niho twaze tuvuga tuti cyangwa tuvuga tuti muri Ferwafa ntuzi uburyo izajya ku murongo tuvuga tuti hari umuntu azaza no kuko biragoye kugira ngo umuntu aze yamaze kuyobora Ferwafa yiyamamaje kuko atsinde ari we wizanye ubigerageje biranga ahura n'inkuta zikamubroka atari gihe baza wenda hazagira gutya abazana babazana bakamuzana bakamutereka hariya akaza noneho ahindura byose bibaho mpamaye urugero kuri Vladimir Putin perezida ukomeye kurusha abandi muri isi yazanywe n'abamanya yazanye bari abaoligarike bakize cyane uburusi bamuzana baje kumukoreramo yagiye buhoro buhoro kuri strategy ahiri kumwe kandi nabi akusebeje ku buryo uhita ugayika bamwe baranahunze n'igihugu bagiye mu bindi bihugu yanashaka ko yanagusanga nta mikino yagiye ariko icyo nkubwiye barumiwe bari baribone ziko wamubanjije yamweraga inzoga agasinda wisiri muri Kremlin Kremlin iriya presidansi yabo ariko bya Putin yaraje ashyiraho igihugu arakiriro dresa iba Soviet ya zamani iba puissance Amerika itatinyuka no gutunga agatoki cyangwa n'ikindi gihugu mu ngeri zose kandi yubahwe rero ariko ikintu mvuze nicyo nanjye navuga nti hashobora kuza umuntu muri Ferwafa aje nawe aje ku gataro bavuze bati reka tugudepoze hariya wahagera ugahindura byose umupira ukawurodresa ugashyira ku murongo hariya football ugakora super league ugakora cyangwa ibindi bitekerezo ibyo super league nuko aricyo dufite hafi ariko ushobora kuzana n'ibindi bitekerezo uhindura umupira dore ko burya football ni one man team mwari mubizi kubijyanye na niba ari gahunda ije niba ari Florentino Perez araza agashyira hivyo akabyumva cyangwa se uyo muri Barca undi yaza bikanga hashobora kuza umuntu muri Ferwafa akabivu akabishyira ku murongo reka dutegereze ko Olivier wenda azabikora tumufite kuwa kane azabitwibwirira hano muri studio ariko icyo twari tuvuze kuri Juve nawe umuntu ashobora kunyura mu nzira nemera ko ushobora kujya
ushaka kunyura ku muntu ndatomba bare nkabona kazi watsinzwe ikizamini urugero kandi wahagera ukagakora ukagatumika kurusha abantu nawe rero ashobora kuba je nuko yenyimye yo politiki yo kongera kuganira undi tumukundeka twongere tuzenye tumutumira azi hano muri studio ashobora kuvuga ibindi cyangwa se akanatwereka indi plan ya danger reka tutegereze gicyo twifuza nuko ubundi abayuvu babyemeye bagashyira hamwe uzi ko ariyo kipe ifite abakire kurusha izindi hano muri iki gihugu mwari mu bizi ugiye bya ndivuga ngo urumva ngo reyo ngo niyabacuruzi reka nibyo simbi hakanye ni yabo ariko abacuruzi babareyo bari muri second class ugiranyije n'abakiwe cyane ibyo mbabwira muzakurikira mukora ubushakashatsi ntabwo najya kuvuga amazina manini hano muri iki gitondo sine nabigambiye ariko ndakubwira ngo uko bimeze ya rero kwa tubikomeye ku ikipe ya Kiyovu Sport je ari kwibaza turi kwibaza ni Kiyovu umwaka ushize yakanzeho iza ko tubona ko hano wabyibishya uko kije mu gikombe kandi kubona nibyo ese uyu mwaka ko isa n'iryana icecetse katere wenda wasanga ryavu rihoze ryotsinzu shobora kuzaza itimbagura nta wamenya ikipe ya Kiyovu Sport rero ku munsi wo ku cyumwe ifite inama y'inteko rusange inama izabera kuri Hilltop Hotel guhera ku isaha y'isatatu rero ngo azigirwa mu bwenda n'intuza n'urusange no kureba uko ikipe ihagaze uko yasoje saison uko yiteguye izatangira ubu ngubu nta byinshi wenda twavuga umuntu wenda azabimenya inama y'inteko rusange irangiye wenda amenye n'ibyavuyemo nteka muri Kiyovu Sport ari ibyo ngibyo muri rusange umuntu ahita yigira iyi muzi ubwo rero umutoza nawe twizera ko hari ingingo Francis nawe arazi ko ari gukina game ye ya nyuma Kiyovu yitwaye nabi yabarangiye kuko muri polisi yitwaye nabi ariko nokagendera ko ati mukura ko yitwaye neza ikibazo gishobora kuba atari we uyu munsi yimutse agiye ahandi burya ahantu habiri hikurikiranya yo byaba ari ikindi kibazo byaba ari ikibazo gikomeye cyane ngibyo rero nguko bihagaze ubwo abayovu namwe mukomeze mwigaragaza iyo nteko rusange muzayitabire mukemura ibibazo byaba birimo niba bihari byaba byiza banunganiranye mbere aho kugira ngo utegereze ko umuntu asara kugira ngo uze gufasha ikipe ntabwo mbishyigikiye sinzi usanga umuntu aravuga ati reka mbanze mwihore abanze yumve abanze yumve kandi nyamara iyo ugiye kureba buriya ngo abashyize hamwe nta kibananira kandi buriya ngo abashyize n'abashyize hamwe n'Imana irabasanga yewe ubwo rero kugira ngo mutererane mwagahuje imbaraga ibyo bintu by'amashyamba n'iki byose mukabivuga yewe niba ari ikintu nifuza Imana izamfashe mu gihe cyose nkiri muri media nzaki witnessing nzakibera icyabona wa mugana Kiyovu iryana kuko Kiyovu ni ikipe nini Fabu yaba yarabonye Kiyovu ya nyayo tureke kuvuga iyi hari Kiyovu ni izina rinini mu mupira wo mu Rwanda rinini cyane ndetse uzi ko ari igihe Kiyovu yigeze kuba irutareyo cyane Kiyovu yishwe no nta bikombe nta ki no kujya mu hantu muri incertitude utize ejo hazaza utize iki ibiri hitariho ariko ndakubwiye ngo ni ikipe ifite imizi yakongera igashibuka ibyo urebye n'ano makipe akomeye yose yagiye yiyubaka ashingiye ku ikipe ya Kiyovu ugasanga ikipe ya Kiyovu bakuramo abakinnyi bakomeye Kiyovu ni ikipe yagize n'abakinnyi kandi ugasanga umukinnyi bazanye ntibibeshye cyane uribuka simvuze umuntu wariye amafaranga ya Tarako w'umuyovu arayigurisha bakina uwitwa Joseph Kabagambe mu rumuzi w'umugande wa Kataka za Santé yavuye muri Kiyovu ari umuyovu wari uri muri komite umutanze amuryamo amafaranga simvuga izina naho ni iki ariko byabereye karibu akabari kabaga hano ruguru arayarya ari muri komite Kabagambe aragenda ari umukinnyi bagenderagaho yagiye ihura n'ibibazo nk'ibi Kiyovu kenshi bagiye ba nko mu makomite kudahuza kuko hari igihe bazaga nk'umutoza bakubwira ati dufite umutoza wungirije ni kanaka muzakorana wa mutoza wungirije akaba ashinzwe iki kuba ajyana icyo bita amagambo mutu makuru atanga amakuru ahandi n'ibi byaje kugira naho ndumva hari umutoza ari wungirije icyo gihe uwazaga wese nk'umutoza bamubwira ko agomba gukorana n'uwo mutoza wungirije noneho haza Batista Kayiranga aravuga ati uyu muntu ntabwo mushaka ntabwo tuzakorana ndumva ariko uwo muntu yavuye mu iyo kipe ugasanga ariko kudahuza ku makomite byagiye bituma ikipe ya Kiyovu nyine izora ari nayo mpamvu wari uduhaye urwo rugero rwa Kabagambe umuyovu yagurishije ajya muri Atrako ayo mpamvu bavuga ati ni ikipe ikomeye ariko nta bikombe ntabyo yigeze gukomera nta bikombe iryamira mwaho ngaho mwiyo shuka yo guherekeza amakipe akomeye yes
Subwo rero tukomeza mu kanya n'andi makuru imikino yo rwose ibintu bari balabala turaje no mu yandi makipe mu kanya gato ariko mbibutsa abantu ko mujya mukoresha ibikoresho bya super by'isuku super papier hygienique papier mouchoir serviette number 1 kabisa serviette aho uzikuteruza n'ama no wera tuvuge uteruje nk'inyama kuri serviette amavuta nta kugera nikuzikoze neza ni karite nimero ya mbere ariko abantu bakoropa ba furaba ari sabo nikora akazi kose yoza ama modoka n'ukajeri kandi karite cyano kaba kanditseho super n'ujya guhaha rero aho hahira hose kuko ibikoresho bya super turaturanye turi aho duhahira hose ni iki mbiza supermarket mu boutique mu soko jure bani wanditseho super ni bari papier hygienique papier mouchoir cyangwa serviette niba ariko taxi ku bakobwa cyangwa ntiurenze gusamagana nane abantu barazivivuye kuko ni nziza cyane izo za mbere muri iki gihugu ziba zirimo 10 ikura 800 12 na kuri kwa tubwiye 800 ntuyarenze uguhenze umucuruzi imukira mu iduka rikurikiye nakubwira iki rero super bubahwe papersi yabijya ijana n'ebyiri cyane nabatara bakomeje mu kanya sa 8 kuri stade ubworoherane hari umukino uza gusiga ishusho ku makipe abiri hari ikipe ya Musanze yiteguye mbere y'igihe habanje kuzama akantu kameze nka crise hagati ku bijyanye na komite ari hari na karere batumvikana ku buryo bwo gufasha mu ikipe bose barayikunze bose ariko bakivuze ngo kuki bitamera gutya bahise bagakemura byihuse nta n'ikimwero cyashize ku buryo babanye neza kandi ku ngingo ifatika ingengo y'imari Musanze ni ikipe rero twaba ko dukurikije ko championnat igize atangirira yatangirira rwose mu gihe kwitegura umutoza wayo ni umutoza mushya ariko ni mushya mu mupira wa hano mu Rwanda ariko afisanzwe afite awuzo kandi mu mupira wo mu Rwanda ntekereza ko udatandukanye no za Kenya n'ahandi muri ibyo bigo afite abakinnyi yagize uruhare mu kwigurira nta busobanuro yaba afite uyu munsi agiye guhangana na Masudi rero Masudi navuti nishakishe nkusanya ikipe ngira ngo kuri Masudi njye mbona n'ikipe nziza kuri kwipimira kuri Musanze ni ikipe itaguha ubuhumekero itaregeza urumva umutoza warashaka nawe kwikonfirima yaguha ubushishozi bwo kumenya kuyungurura ibyo ufite kugeza aka kanya ibyo afite ni match ya boys 8 mvuga nikiza kwivugaho byinshi itaraba byagora nubwo yarangiye nibwo umuntu yagira icyo avuga kirenze kuko n'abakinnyi bagomba kwikonfirima nk'abakinnyi bo myitozo ya rero koko ngira ngo wenda kuri uno munsi turimo turavuga Musanze nibyo yari yubatse Rayon Sports nayo yaguze abakinnyi bashya hari abari mu myitozo ariko kugeza kuri aka kanya ntago buri umukinnyi wa mujija bitewe n'imyitozo cyangwa ikindi umujija kuri match niyo mpamvu nyine byagorana cyane kuza kugira icyo usesengura kuri ino match mbere yuko iba ariko mpamya ko ni umukino uribuze kuba urimo ishyaka ryinshi cyane yaba ku bakinnyi buri ruhande buri mukinnyi wese ashaka ku ruhande rwa Rayon hari abakinnyi bari muri test uwo muntu abashaka kwigaragaza ku ruhande rwa Musanze hari umukinnyi baguze umunyamahanga n'urugero uwo muntu ashaka kugaragaza ko amafaranga bamutanzeho ndashaka kureba Mugande ari umunyekongo wakinaga muri Brazzaville nkari uwo munyakenya waje nanjye ngenda ashaka n'amakombinezo kuko ari ikipe igendwayo kureba ari iyo kipe ya Musanze ni ikipe ya polisi y'uriya muzungu uriya muzungu ngaze umupira pe abantu bakurikira ngo azi gutoza uyu waje w'umunyaye kose yitwa ngo Stuart Notar Frank Notar pe ngarabizi uvuye muri St George harya yanyuze no muri za bura rero ngo amupira kabisa ngo zaba ari imirabyo mu kibuga no gutegereza ariko tukareba ku kibuga yani ibyo rero nanjye mfite amatsiko yo kureba umuntu witwa Onana Onana n'umuntu witwa Jean Pipi Jean Pipi njye nakubwiye kuzagira urebe ku yandi makuru kugira ngo tujye no hanze ngira ngo rero ku yandi makuru reka tunyure muri basket gatoya shampiyona rero iraza kubikomeza mu mpera z'iki cyumweru ku mu bagabo ahero no munsi rega uyu munsi haraza kuba hakina n'umuntu bari mu matsinda muziko harimo itsinda rimwe ariko tutagucumije jambo Jihad ngo agarutse muri kiyo Jihad ngo yari yagiye muri mukuru wa mutije ntibabyumvikanaho yigarukira muri kiyo Jihad harya yitwa Jihad ndi umunyezamu umuzamu nze y'u Rwanda Jihad reka da cyane mukuru ngo yanze kumuha ibyo wabwiye yani ibyo twavuga nyine kuri uno munsi mu itsinda A ngo ni mu bagabo ikipe ya Patriot iraza kubikina na UR Huye ni ijana
ijana turashifre rero umukino wabera muri IPRC ya Kigali muri iryo tsinda kandi ni umukino uvuze ko wakwisaha isaha 10 saa 12 muri iryo tsinda rya ryambego n'itsinda IPRC ya Kigali aza kubikina na IPRC Musanze mu tsinda A umukino uri buze nanone kwisaha isaha 12 Jubilee aza kubikina na Tigers muri Petit Stade muno musi rero hari umukino umwe wo mu tsinda B aho Espoir Basketball Club iri buze kubikina na Rennes muri Petit Stade kwisaha isaha 10 Mesaje unanyereje. Ya. Batunguye no kugwe mu bintu byamushimishije mu kumva ki uyuve naravuga kazatitiza umuntu. None umujyu ka bari umuntu. Ya kumunsi rero weje guhera ku isaha y'isaha 4 muri Kigali Arena hazaba harimo n'ubundi champions aba yakomeje. Ubwo ni turacyari mu bagabo n'ubundi. Shoot for Stars izaba ikina na Tigers aho ni mu itsinda rya mbere muri Kigali Arena mu gihe ku isaha y'isaha 10 IPRC ya Kigali izabikina na Patriot mu itsinda A undi mukino hari nuwo yarahuye izabikina na IPRC ya Musanze ubu zabera muri Amahoro Outdoor ndashaka kuza kureba umukino wa saa 12 APR na Ligue ubwo nyine twageze mu itsinda B urumva mu itsinda B hazaba harimo ikipe ya APR na Ligue muri Kigali Arena saa 12 undi mukino wo mu itsinda B uri ku munsi wejo ni Trent Prince izabikina na ino ntuza ino URA CMHS ni rya shuri ry'ubuvuzi ahari guhera ku isaha y'isaha 6 umukino uzabera muri Petit Stade mu gihe ku isaha y'isaha 8 Rusizi izabikina na IPRC Huye rero ku cyumweru nibwo nabonye bizasozwa nibwo navuga ko uno munsi uzasozwa ku cyumweru ikipe ya Trent Prince nibwo ni mu itsinda B ikina na IPRC ya Huye muri Petit Stade APR ikina na Rusizi muri Amahoro Outdoor mu gihe mu itsinda A ikipe ya IPRC ya Musanze izaba ikina na Shoot for Stars muri Petit Stade kugira amabuye yawe ntabwo bikiri kure kuko ino weekend ishobora gusiga hamenyekanye amakipe agomba gukina playoff ikigaragara cyo nuko n'ubundi reg finaliza abarege na Patriot kuko kugeza ubu impamvu ndi kuyikubwira ubona ko zose zireba amatsinda zirimo bivuga ngo rero ntizahura mbere ya finali kuko nko muri keretse nka peri igize uyitungura ariko na nuko rwazanye umutoza aracyarika uyu munsi guhita batekereza ko uyu mwaka ahita ahindura byose buri tsinda azazamuka amakipe abiri nyine ni demi finali binakubwiraga ntizahura zo abagore kuno munsi ni umwe na APR muri Arena na Dehops na IPRC ariko basikete bubawe Arena barayifite ubumwe nyine aribwo bwahindutse rero uzaba ukina na APR mu gihe Dehops uzaba ukina na IPRC ariko wa mudamu waje muri rege yahindutse rege ntabwo ikina ni ubumwe izakina ku munsi w'ejo ahubwo ino mikino ya basikete nabonye abafana ngo bemerewe ni uko bafite by'urukingo rumwe no kugaragara ko ipimisha by'amasaha 48 muri Arena ariko ya mikino y'amastade hanze ntabwo byari byemerwa kugira ngo ibi bikore gutya si uko ariyo wenda ibyifuza cyangwa yakabigerageje hari n'izindi zakabikoze reka turebe ko ubona vuba bizakurikira na futu nabyo bizaza bazingwa ari umuntu ugushaka kuri match y'abadamu ko nakubura A1 imigeri yayigiye kwa Kariroso aza kukubwira izina ryera yakubita imigeri yo mu matama oya se ukuntu umuntu mugufi wamukubita umugeri nabi oya mujya kureshya humura vugisha ukuri na gutya nabyari nabyo na gutya se utaza kwikanga ugira ngo ni ni umuntu umeze nk'aba ngaba narinjiza ubwoba umuntukazi niba atari gutya abyihorera narira iyo biza kuba kuriya Yes, dukomeza rero ndumva mu gihe nta mupira ikindi kintu nsigaranye umupira wa inkuru ya nyuma ni umutoza wa Kigali y'abadamu nabonye yitwa Kayitesi ari gutangaza avuga ati abwira ministri Mimoza tumwihangane rwose ibintu byo kurenza ngo umupira w'abadamu mubireke ariko ministri bari kumusaba wenda kuyirenza ngo ndabyumva ariko ari kumusaba ibirenze nako ikintu cyagize rutari mu myaka 50% ntabwo uyu munsi wazanye kubikorera umunsi umwe yaba ari process ahubwo abadamu ubwo yagombye kumushimira avuga ati muzatushimira ubuyobozi bw'igihugu bwose uburyo muduha opportunity jyewe mbona umugore w'umunyarwanda akina futu
nari natangaje twagendaga turuburyo ari butere uburyo ari bufunge baro nyina hari hejuru ukomera nga babande bavuga ngo nta mugore muri sport oya ntago ntago twa tubimenyere ntagaruka kubeye okay suhuza na Clarisse Uwimana yahoze akina nawe muri APR Clarisse mama eh buri ari defenseur Claire oya ni Clermont Clermont mama nuko utazi kubisoma yabivuze yarawukinye se yakinye umupira defenseur original umva yubawe none yadukanye tackle mu mupira w'abadamu nzamuye amaboko hano yubahwe cyane nananiwe gufunga baro hariya hepfo bankire n'amafaranga ajyaza no mu nyitoza ya Sport ariko ikintu cyitwa ni technicienne niwe muntu wazanye umupira gufunga baro aya murutisi dakoze hasa yifunga mu badama itatete uri utinye umukobwa ushyira tubivuga wagira ngo nuko ari umunyamakuru wacu yewe narantu bamaye barongo neri nota rimwe birananira umunwa gusa no kuvuga gusa umuntu umupira agasimuka agashya kugatuza Clarisse yuba rekana namusuze cyane mwe mu bantu nemera arubize se eh muzi kumuremerana muri abadamu mwese kandi muri kugerageza ku za muri fu muri sport ndamwemera cyane muraza guhura yo rero nawe ahubwo muze guhita mujyana mufate ufata akantu ndahirwe Christian yara oya ndahirwe Christian mbaje ngo niba yakakugurira umusaza ufana Rayon Sports y'umugambazi yashaka ngo niba mu gihozo hari Blue Label na ni nziza cyane ngo ayikoherereze na ngaho se Blue Label mtumvu ukuntu urumva hano ndangira kwere mushaje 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 ariko murebe hano mu Rwanda agenda uva nta twavaye mu Rwanda se twa ni ku munsi weje nibwo Rwanda rwemerewe kwakira shampiyona y'u Rwanda y'amagare ahubwo nabonye minisitiri ufite siporo mu nshingano ze Aurore Mimosa ariyo hariya rwose muri asambure mu Bubiligi bari kumwe ku asambure generali yaterana ku munsi muri aka karere nta muntu ufite icyo ahavuga muri aka karere inkuru zihari wabonye ko nyuma yuko twavuze ngo express tuyijyana finali umuntu yaje ayikubita kimwe kitagomborwa cyo ni igikombe cy'igihugu cya Uganda buri yaje gufatira uwo bita express imutsinda kimwe ananirwa kukigombora ku munota wa 26 express nk'ikipe ifite shampiyona biranga ubwo rero twiteze finali ni ku cyumweru ihura na Vipers ya icyo gikombe rero hari n'irindi rushanwa ryari riri kubera muri Kenya twavuze ko nuza ari atwaye igikombe Vihiga Queens yatwaye champion iraza igikombe cy'igihugu nabo rero bari gukina igikombe cya Kenya champion ya Kenya nako ni igikombe cy'igihugu Vihiga yaje gutsinda Kayari bitego bitatu kubusa urinzi kubita Kisumu ibitego bibiri bine kuri bibiri aba nabo rero bafite finali ku itariki ebyiri z'ukwa cumi ubwo Vihiga Queens izahura na Ulinzi iyi Vihiga Queens murabizi ko ari ifite Sekafa nayo bizahura na Ulinzi kuri finali ni igikombe cy'igihugu cy'abadamu muri Kenya kiri kwavuga nuko witwa Reben Amiani yahoze Osoro uramuze yahoze ari umukinnyi ku myaka 72 yarapfuye muri kino cyumweru gishize azashyingurwa ejo kuwa gatandatu aho bita Vihiga County ni muri icyo kiri aho ngaho yo Vihiga Queen zituye ku myaka 72 ni ngahe yarakinye muri za taska 75 kugeza muri za 80 yagiye aba rutahizamo ukomeye mu kipe y'igihugu ya Kenya yo yayikinye imikino 74 kugeza 77 ubwo rero twamubwira tuti Imana imwakire mu bayo aho muri Kenya none wari witwa Omanyara muramuzi Ferdinand umaze kumenya iryo zina yavuze ati abantu bari kunyibeshyaho Omanyara wa konseri ejo bundi kugira ngo nibutse abantu baba batamuzi ejo bundi yarirukanse ashyiraho agahigo twabivuze se hano agahigo ko muri metero ijana muri metero ijana ebana ariko arimo aravuga 77 yavuze ati rero Usain Bolt amenye ko umuhigo we niwe target ariko nese mbivuga hano ejo bundi narababwiye ngo ipari niwe muntu uzahangana nawe kuri rekora ariko ntabwo mvuze mu kibuga ariko kuri rekora yavuze ko ashobora kuzaba yanayikuyeho yavuze tunga ubutageti yanjye no gukuraho ibice ngo we ntabwo yiteze ko ari hari icyo ashaka gukuraho ni ibice by'isogonda 19 ibice by'isogonda isogonda rigabanyijemo ibyo bice dufashe nk'isogonda turi gabanyijemo uduce ijana yababuraho uduce 19
kugira ngo akore agahigo ka Bolt 19% nibyo ngo ngira ko gisubo. Azageza 2024 ataragakuraho cyane kumara imyaka ubuzima bwose utagakuraho yitwa Ferdinand Omanyala arirukanka ariko pe cyane umunyafurika wihuta ku bihe byose aho ngaho Bandari nayo bimeze neza cyane Football Club irimo kwitegura sezi itaha Bandari ya Kasambungo Andrea umaze gusinyisha uyitwa Rogers Aloro wavuye muri Tasca umunyogariro Bandari murayumva yaguze umukinyi wa Tasca wegukanye n'igikombe Tasca yasezera abakinyi 12 igura 11 bashaje Joseph Okothi wakinaga muri KCB isana wa umukinyi wakinaga muri Wazito wo hagati witwa Isuza niba ngo ari wa Yvonne isana myoka ni Bandari mwanje mi wavuye muri Cario Bank Chuck se gitoranye ntoranya hadi yenye irababwiye ati muze mube kumazi hano kumazi hari Mombasa ni hiba ubwo zaje gusura Kasambungu muganire nzaje yo kumusura iyi nzaje eh ayo Kasambungu none yambwiye ngo nzagusuze muramira eh Kasauza mubwire ko mu batoze bari hano mu Rwanda nyuma ya Jamari ntagwabira niwe ukurikiraho kuri iki ku mwanya wa kabiri mu mateka nange Kasambungu ndamwemera ari bavuba ababaye mu myaka za 40 ngahe nta marusha mu Nyafrika bahose ni mu mubunzi nabo tubaziho kinini cyane ari ku ngo yubaho arabyumva ariko sinukuri ara umupira ari kuzikujya muri Kenya pressure ari hari asanga kipe ari nk'ya 7/8 ari imano arakubana agera ku mwanya wa gatatu ubwo nabonye hari abadamu barimo koga uziko hari ushanwa rizaba muzabira muri Ghana ryo koga mu kwezi gutaha mu matariki nka 10 hari abakobwa bane bari koga hari inyandungu bariho ko muri hoteli inyandungu ariko y'inyamata no hari piscine ifatika a Paris Hotel Nyamata Je suis un peu plus de temps. Maniraguha Eloa ondo ari muri Olympique ejo bundi se ntagusubiye yarariyo muri hite byari mukomeranye yabaye se wa karindwi wa karindwi ra ko yarushije umuntu uyu watoza kujyana na Sergio Ferro ntago arajyaho umuntu watoza ngo tutaruvuga niba yarahanye ariko nzi ko kuvuga ko zaba ari umusirikare umusirikare yani we ubu ngubu kugezaho amakuru hageze uri iyo nkuru uri kwanga kuyivuga ntabwo navuga naha agira tuzaho oya ari wo numvaga abantu bari kuvuga hanze kuko harakomeye uri muravuga Sam Karenzi Sam ntagaribyo amavuga ngo haro bavuga gutari umusirikare abantu bose nabonye ariyo nkuru iri hano hanze bavuga ko yigeze kwidekarara ngo yidekarara ko ari umufana wa Rio ngo ni cyazi ariko biramenya ko rukubeshye oya nukubeshye sugo umuntu yazira ikipe afana uhamya nabyo byaba byo ukazira ikipe ufana sport yacu ushobora kuzira n'ikindi naho ndaje kasa ntiyavuze ati sport ko mbona meze ngo bucakara mu buretwa nzi n'ukuntu umwemera byarangiye ate abuza akazi no muri national bahise bamukuramo icyo gihe kandi rero wabibonye se ahantu hose akanda ngiye wagira ngo haba hari iyo icupa ryamenetse sport yacu rifite ingoroji nyinshi cyane icyo kintu ubundi wazajya hanaguramo icyo kintu cya uyavuze ibi yagize atya ntitwahuje uyu ari numva bikwiye se mashamaza hamagara ryari Samunga ni kwa dahamagara nyuma yaho twavuze ko bajya kuryama muri hoteli se bigiye guhinduka wasanga pièce ataramuhagwa hede yo guhamagara oya se cyangwa kinyuza amaso mu irista avuga ati we ugenda mu bisheke wanyu muri volleyball nta gashya nta development nta nkuru rwose hari by the way natation abara bavivuye ku kukina koga ubwo bise cyo yagendera ku mabwiriza amazi na za sauna zirakora n'ejo nange nayo nyirimo niyo mpamvu nabonye umunsi waje rwose ukaba wanipimishije test rapide cyangwa yandi itari rapide sauna zirakora ariko ntabwo ari zose utaza kugira abantu bagiyumva bagahita bacana bakaza kubatambikana babisabira uruhushya muri RDB bakaza bakagusura bakareba niba ukwije ibyangombwa byo kuba wahakorera espace warazishushanyije ibintu byose intebe uko waziteye ntabwo ari abantu bose babagira nzajya muri sauna niba ari ibyo hariyo nabonye sinyamaza ariko yahara ku kinamba ejo niyo nari ndimo ndimo nzunguzamo amata akomeze neza cyane nanjye nzajya muri utabazamurireho dore nkateyemo
bazangabanyirize ku giciro. Aya n'ukuri usubwo ngubwo kuvuze ko ariko baba bakani ikitwa ibwiriza. Rwanda nyereke n'uzo wakigejejeho. Nyereke. Muntu nzise wagiye muri sauna tari kinguye. Ntabwo byemewe. Ntabwo byemewe. Ubwo yarambeshye. Yarakubeshye. Kiritse ariye mu rugo. Atari kinguye. Ntabwo bakwakira bari bari strict cyane. Tunashimira Emma. Hariya muri RDB ni wa vivi ibyo bintu kwanza. Cyana wimbaga. Kandekera. Yes. Mukanye turaje dukomeze n'andi makuru twerekeza no hanze y'u Rwanda. Abanyeshuri mugiye kujya muri gutangira ishuri ntimuzajya mwibagirwa umuti w'amenyo n'amavuta ya gikotori rya cupa rinini cyane. Mo wap. Mo wap iragira iti. Ababyeyi mwese umwana azajye ku ishuri afite amavuta ya mo wap. Erega nyuma y'ibihe tumazemo bya corona urabizi ko mu mufuka hameze nabi. Kandi mo wap umwana ayajyana ku ishuri akayagarura. Njyewe nta kibazo ariko mfite. Kijyanye no mu mufuka? Oya nacyo. Mu mufuko. Urabona se bingaragaraho? Naringize ngo. Rusa n'uhumura. Ndabumura. Mana yanjye. Ndabumura. Bimeze bite? Ya, ubwo rero ababyeyi bose bagurira abana amavuta ya Moap. Ari ahantu hose. Mu makaritsiye ahantu hose muri butike. Moap lotion, Moap gel. Lotion rega wayigura n'umukobwa. Kuko yo ni amavuta asukika. Ariko abo ku ishuri se akayajyana yo? Yayajyana. Abakobwa ku ishuri bajyana n'asukika nta ribi? Nta kibazo nta kintu bitwaye. Ariko nabo niba ariko nize mu iseminari dufite gikotori hafi ya twese. N'abakobwa se warabibonaga? Oya ntababahabaga niyo mpamvu nari nzi ko abenshi nabo ari gikotori. Ariko n'abahungu bibigiraga ba mongariste bajyaga bazayizana izitwa za baraka loshoni. Ariko nanjye nigeze kujyana asukika. Nanjye nigeze kujyana nayo twaye nk'imyaka ingahe kubera ko bajyaga bangura mu rugo ariko bivuyemo. Bambi bababwira ndiro ku ishuri haje kandi koko yari nahari. Ibipindi wateraga mu rugo bwo ku ishuri imana yari. Ishuri bazanye noneho ubu hari ntuzi imeze neza butike yo ku ishuri. Nti niho tugiye kujya tugurira mu kigo. Bakayama. Ariko warababeshye mu rugo kwera. Wire do papa urayazi? Y'ipapayi bayita tropicana. Ya ubwo rero ababyeyi bose bagura abana aya mavuta ni meza cyane kandi ni menshi. Ubwo naragendaga nkigurira muganga vaseline. Y'iry'imini. Ubwo rero ubu ngubu amavuta ya mbere ku banyeshuri tubabwize ukuri urumva abanyeshuri nujya ku ishuri bababwire bati mumpiyo Moap ayo mavuta bavuga akava i Burayi originale ayo mavuta ko atavuye i Burayi ava mu Buhinde uyu muti w'amenyo bagupfunyikira abantu rero n'amasabune byose n'amasabune ya Moap ubwo rero nimero yabo twababwira abashaka kurangura ari kubera ko ahantu henshi arahagurirwa nawe ushobora ku bantu bashobora kuza kuyakubaza bayakubaza ukayabura bya byiza uhamagaye bakabazikugejeje barakuzanira aho uri hose muri karitsiye aho ukorera uvuga ati nde ahana ku muhanda nimero iyi ni amavuta bahita bayakuzanira kuko abantu bagiye kuyagura cyane wahamagara kuri izi nimero zikurikira 0 7 8 7 31 31 24 22 Moap. Twagiye n'andi makuru mukomeze mureba vuba vuba tunyagira abantu barimo kubutumwa bwagiye buza tukaze hano muyo muri Afrika. Nyuma yaho ejo twatangaje ko Tanzania yamaze guhamagara abakinnyi Tanzania badamu igiye kujya muri Kosafa ubu rero na Eswatini yahamagaye Angola nayo yamaze guhamagara na Mozambique irushanwa rya buri minsi ngo ritangire zabera muri Afrika y'Epfo irushanwa ry'ibiki ry'abadamu Kosafa Kosafa na yuzi cyangwa ugira ngo biriya bihugu byateye imbere ntabwo bikiri nk'ahantu uz'amakipe ariyo kapasiyo nitangiye uyu mwaka Kosafa ahubwo nabonye muri Uganda mutoza ahubwo n'ikipe y'igihugu ya Tanzania y'abadamu yarasabwe kajya gukina Kosafa kandi yarasabye ubungubu n'ubungubu bizajyayo ejo yahamagaye abakinnyi bamaze ibyumweru bibiri mu mwiherero bagiye kumanuka ahubwo menya abana ahagurutse bahagurutse ejo saa 12 berekeza muri Afurika y'Epfo na Uganda nayo iriyo yarasabye mu bagabo nabonye mico ngo bafite umukino bazipima mu ino mpera z'iki cyumweru n'abakinnyi bo mu karere bakina muri shampiyona muri Uganda mico wamwumvishije akazi aba yagatangiye ko hano gusa nawe amanota abiri ni make kuri atandatu akazi aba yagatangiye ko hano rero amavubi nyine ubutaha muri Tanzania muri Young Africans nuko ubuyobozi bushobora kuza guterana kuno munsi kugira ngo bige ku bijyanye n'uwitwa Kazi Cedric bamwe bavuga ati yagarukira umutoza wungirije ahandi akavuga ati ese umuntu wari umutoza mukuru yaza kungiriza mukize muri Yanga ariko baba bakoze fo kumugarura ntabwo barimo babyumvikanaho bose wese yabyemera mfasha si faranga se abatoza bo muri Afurika ni bamwe regis
Roma yaraye butwagiye burayi yari itsinze Udinese kimwe kubusa Roma yanabonye ubwo Roma ya Mourinho yatsindiwe na Tani Abraham kimwe kubusa ku munota 36 ibona n'umutuku Jijoni ya kabiri kuri Pellegrini ni Roma yari imaze izindi zari zarakinye itarakina ni Roma yahise ifata umwanya wa kane n'amanota 12 ya mbere yirusha 3 izindi zirusha rimwe rimwe ni Roma rero iri muri Roma yaje ya mbere ni Napoli taratsindwa match nimwe 5 kuri 5 ariko se ntiyatsinze Napoli nayo yakinye yatsinze igitego bine itigira 15 Inter na Milan 13 Roma muri nyera avuga ko azatanga akaza afite 12 Juventus niyo iri ku mwanya wa 13 na kabiri aho ni muri championnat y'abataliyani muri Espagne nawo kandi mbere yuko nahava Genoa ni Itali bimeze bitera Itali Inter na Milan nizo ziyowe Inter na Milan ni makipe ari ku isonga ya Napoli ifite 15 ya Napoli niyo ya mbere ubwo bazakomeza bakina n'ejo n'ejo bundi Inter izakina na Atalanta ni match iryoshye aho ni Itali Barcelona rero yanganyije kimwe ku ubusa ku busa umutoza bamuzamuye nayirebye match rero umutoza bamuzamuye kumani wigeze no kurekara amahantu ya rekana magapenalty arayibura kipe yateye amashoti 6 harimo 2 irakabije iyi Barca ikintu ibintu bize nk'ibyabana gusa barashushanya bakagira afiza mu ntibagire ikintu ntibanateremo ntibagire gute ukibaza se n'ukwirya cyane harimo tugabo twinshi twirya kuko statistike zayo zavugaga zavugaga pe possession 38 nibaze ariko amakoroneri menshi ariko possession ibaze 38 kuri koroneri ikipe mu kibika gutera amashoti 13 wowe wote 6 6 yonyine kubera nyine baragira imbere za bakiri Kadiz yo yari rimira bahabya Barca uyu mwaka izawubarwa uturuni ya 7 n'amanota 9 uvuga ngo Real yari yikubye inshuro ebyiri ku manota ejo wundi nawo zendeba abantu bakora statistique bavuga ngo Benzema amaze gutsinda ibitego 8 na Barca ibitego byose hamwe ifite ni 8 imaze kubona aho ngaho rero ubwo ngubwo nkwibutse ko no mino weekend Barca ariko hari n'izindi match zabaye aho muri Espagne Granada yaje gutsindwa na Real Sociedad 3-2 Osasuna itsindwa na Real Betis 3-1 Barca yo inganya na Cadiz busa ku busa muri Espagne kandi nuko classico iza ku cyumweru kuri 24 z'ukwezi kwa 10 ku isaha 10:15 ubwo ndumva ari imikino izabiri iryoshye kuko nk'ubwongereza tuzabigaruka Manu izabe cyane Liverpool ku isaha 10:15 Inter na Juve icyo gihe 10:45 Marseille na Paris Saint-Germain 10:45 ariko ni kera no mu kwa 10 no kwezi kumwe ariko urumva ngo imipiri zaba hanze ukuntu abantu baba batangiye gutegura icyo kikwereka hanze kugira ngo nawe bari tayari ni no weekend Real irakina na Villarreal ejo 3 z'ijoro ubwo Paris izongera gukina na Levante Sunday hanyuma mu yandi makuru nuko ni weekend shampiyona ya mongeza ndo twayivugaho ejo bazakina baramanuka mu kibuga Chelsea na Man City isasa 7:00 niho umutoza wa Chelsea akomeza kuba niho agiye kwigaragaza ku isasa 7:00 ejo Chelsea imanuka mu kibuga niyo match izabanza Manchester United na Aston Villa isasa 7:00 kuri iyo saha neza ku isaha 10 bamanuka Chelsea na Man City isasa 7:00 niho bazatumanura mu kibuga nibo bazatumanura Man United nayo iri kumanuka ku isaha Chelsea na Man City ni imwe makipe abiri ahabwa amahirwe yo gutwara iki gikombe cyo Liverpool Chelsea ni kubita umuntu rero iza kuza irabigaragaje ko ubundi ni yo 13 inganya na Liverpool na Man United uzinganya Man City izirusha 3 ubwo rero gihe ni iki cyo kugaragaza intera ari Man United nayo izakina kina na Aston Villa Everton saa 10 ihure na Norwich, Leeds, West Ham, Leicester na Burnley, Watford, Newcastle, Brentford, Liverpool izo nizo match zo kwa gatandatu. Ikipe y'umugi siza kina ryari? Arsenal se? Tumvuze ikipe y'umugi cyuyemera. Ni yihese? Arsenal. Rasi ni umugi kurusha Chelsea. Iyo mugi wa London, the Kings of London. Ikipe y'umugi ni Chelsea. Oya wivuga ubu ngubu uvuga ibihe byose. Arsenal ntago muzi ko ifite Tottenham ku cyumweru koko. Oya, ari kuvuga ngo ikipe y'umugi ubu. Wewe wavuze ngo ikipe y'umugi. North London derby. Ntago bizi se ku cyumweru Arsenal na Liverpool, bombe na Tottenham. Arsenal ishobora kuzarya ibitego nka bitatu. Wa uketse ni wowe uzayibirira. Liverpool izakina na Brentford ku icyo cyumweru tuzabigarukaho. Wenga rero amerewe nabi. UEFA yamututse ku babyeyi.
Wote ibyo bintu uri kusana ushuka urangaza president wa FIFA umuzana igikombe ti nuri kuzana ibyo bintu igikombe cy'isi mu myaka 2 bamwamaganiye iburayi witwa Alexandre Keferini president wa UEFA afite ibihe bitekerezo buri umwe yavuze ati ya uyu nguye president wa UEFA yivugiye ngo hakuye proper consultation kurusha uko hazamo promotional campaign twatangiye gusana ababyamamaza batarana kutubaza ati byo ntabwo tubyemera ariko ni nabyo igikombe cy'isi yavuze ngo nta cyaba kiri mystique ntabwo ati cyaba gikinwa gute ahubwo ni cy'Afrika bazashigira imyaka 4 rwose ariko cyo gikinwa makipe make cyaba kiryoshye ubwo rero yamuhaye kabisa gusa wenga nawe ntwagiye aradasubije yuvuze iki ntabwo rubizi se nuvuga ngo ari iranje kararusi I'm ready to take that gamble nuko ngo sikura vuba sinzwe iyo gamba se wenga yubawe rwose aravuga ati genda itayari gusheta kuri ibyo bintu tugakinaho ko kizakinwa ko gishobora gukinwa tikandi karandriye ngiye tugiye kuyivugura yisi imeze neza cyane wenga ni ibitekerezo bya busaza wenga akabaza nk'ibitekerezo bishya ni byo busaza ya baba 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 nitwa Paul da Francesca totemema makazi ariko mubirangira ko atakamaye kwa ko ngo system yari gutoza basa ari gutoza basatira cyane bashaka gukina bagu ya kwikandiraje iyi FIFA rekaba yakubye kabiri prime za 2021 mu bagore amakipe yagabanaga 88 z'amayero bazagabana 16 z'amayero tayari abagore abadamu bo bahwirira wabyumvise ko batangiye kuzamuka cyane aga kanyise rero mwabwiye kuzatanga imyaniko Jack Safari Limited ikigo nyarwanda gishinzwe kwikorera imizigo kivana hamwe kijyana handi ubonana ngi radio yacu dushatse kwimurira tukavuye tukajyana ku Kamonyi Jack Safari mu masekonda zera yabigejeje n'abagabo cyane urabona nk'uruganda cyangwa abacuruza ashaka kwimura ibintu abikura nka majerwa bijyana n'ubuye cyangwa ubona uruganda rwe ruri nko mu mujya ahantu bakavuga bati mujye gukora mu nyengero ahantu habugenewe hinganda wowe ushaka kwimuka ku giti cyawe isanzwe bino tumenyere ibyo mu ngo na n'inganda n'ubucuruzi hari abantu b'abanyamwuga mu kwimuka kuzi kwimuka wagera ahantu wimukiye ugasanga computer bayibye ibyo bintu urabize ukuntu bimera niyo mpamvu tugomba gukorana n'abanyamwuga Jack Safari bafite uburenganzira bahawe na rura batangaza fagitire nka IBM bindi nimero yabo ni 0785 00 505 0785 00 505 ubawe cyane ya mbongera umusore twa James Rodriguez wasinye muri Qatar muri Al Rayyan imyaka 3 ariko ngo mu gihe Paris Saint-Germain yahita imwifuza gice cyose ahita agenda niyo close muri contract ye James se Paris Saint-Germain inyeneye ubwo mugwita mundeka nibyo nibyo tukomeza ariko umuntu wese udukurikiye twese ni umuntu bandi bari umuntu waciye umugani mu gifaransa avuga ko le principe et la racine de toute chose c'est le plaisir du ventre nubwo ngo ibintu byose dukora kuri ni mu gifu bigana nubwo ngo tuba tugira ngo igifu kinezerwe hari n'uwaririmbye iyo ndirimbo uwo muntu yabivuzeho akerekana ku bundi byo turya n'ibyo bitugira n'abo turi bo weekend yaje yaje rero noneho nomero niyo turi bubaga namabwiriza sote na muna bangamiye mbega iyi weekend ubundi niyo ya umuntu wese dukurikiye nyuma y'imyaka y'umwaka n'amezi wibunze imitima uvuga ngo nzasohokana nde ndi Novoland Hotel nzasohokera he n'umuntu wanje cyangwa agiye kugitya cyangwa na famiye cyangwa na nitsinda tubamo tujye kurya hene yokeje bakatakata yose ko yakabaye isotse cyangwa nko mu muceri cyangwa inkoko yokeje ku ifuru cyangwa za nyamacoma cyangwa za pizza cyangwa amasiziringi cyangwa se bisafuria n'iyi bindi byose ahantu hari n'ibyumba waruhukiramo wa ku giti cyawe cyangwa n'abandi hari majaride abana bakiniramo hari parking ihagije sare z'ubukwe buri kimwe cyose wasi imundi serivisi zose abantu bashobora no gutekera ubukwe bakamugemurira gutyo gutyo ni Novaland Hotel Igasogi ahantu heza cyane hatuje hasa neza ubura baze gukora komande weekend dore imeze neza abanyarukireyo na n'abashuti bawe iyo nayo ngiye kuvuga Imana ishimwe oya abadamu se hari ikibazo biremewe ahubwo bose aba bantu bose baruhukireyo ngiye kuba nkabaganeyo wabuze ati si iyi weekend urabona atari sawa wowe ni icyana aho muri none se reji iyi weekend urabona atari sawa ko abantu bajya Novoland Hotel ya ukeneye ibindi bisobanuro ukeneye kumenya amasaha bitwara ngo ubonye komande buri kimwe cyose hamagara kuri izi nimero 0785 47 35 28 Novoland Hotel
ariko uzajya ryari uzasubira ryari iyi weekend ndabandiye sinakubwiye ngo nyuma y'umwaka n'ameza ngaya nibwo bwa mbere ngiye gutangira weekend iryoshye jagwaro bitaturamye Yesu Petrocom uzamusangeyo arasaba kwitegeye azanyakira neza reka tujye muri tamu transfer tusoza makuru uyu munsi reka tujye muri tamu transfer tusoza makuru uyu munsi reka tujye muri tamu transfer tusoza makuru uyu munsi reka tujye muri tamu transfer tusoza makuru uyu munsi